twirwaneho ni kiriya gisirikare cya makanika cya hariya hepfo muri South Kivu. Ni ni umukunzi wabo ndibwira, nta n'ikibazo gikwiye kuba kirimo kuba yaba bakunda, ariko nanone wenda abantu bari muri iki kiganiro bashobora kumenya impamvu y'ibyo byose, yaho abantu baba bari mu kiganiro. Yewe ikiganiro kitanabuza n'umuntu kuba yatanga igitekerezo kinyuranye n'icy'abandi, apfa gusa kuba bikoze mu bwubahane. Ariko mu gihe hakiri abantu bakirimo no gusenga, umuntu agatangira gucurika ibiganza nka kuriya, nta kindi kintu kiba kimurimo usibye kuba yabaje gusa afite icyamuzanye. Nibwira ko na topic baba batayisomye, nibwira ko nta n'ikintu baba bafite cyo kuba baganira usibye Britannica wenda gusa. Urakoze cyane rero VC1, ndibwira ko bene izo nyigisho n'izo ngero ni experience bifasha benshi, kandi ndibwira ko biri no muri bimwe biba ari ingirakamaro, ari umumaro muri wo kubaho ku space, kuko abantu bahigira ibintu byinshi. Ngarutse rero ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi, aho ivuga ko mu irahira rye Kagame yeruye ko amasezerano ya Rwanda ari ibipapuro. Nagira ngo nshimire ababiteguye, kandi nagira ngo mpamagarire na buri wese kuza gutanga ibitekerezo bitari ngombwa ko biba bivugwa gutyo. Gusa ibyerekeranye n'uyu mutwe w'amagambo byo nibwira ko ariko Kagame yabivuze, kuba abantu babitangaho ibitekerezo ariko mu buryo buri objective, nicyo kintu kiba gikenewe. Ku munsi w'ejo rero hashize, hano twagize space nk'uko bisanzwe, space yamaze umwanya muto. Nibwira ko abantu batigeze babona uburyo bwo kuvuga ngo binigure nk'uko babyifuzaga. Yavugaga ndibwira ko afite umutwe w'amagambo uvuga ko Kagame yarahiriye, mu irahira rya Kagame yarahiriye kurinda abakongomani kurusha Abanyarwanda bamutoye. Wumvaga ko ahangayikishijwe cyane n'abakongomani. Ibyo ngibyo rero byumvikanye mu ijambo rye, ndetse ni naho humvikanye ibingibi, by'uko yaneguye cyane iby'amasezerano ya Rwanda. Ibijyanye n'uriya muhango wo kurahira rero, hari ibyo njyewe nabonye, nibwira ko n'abandi benshi hari ibyo babonye. Muri bike ngiye nshaka kuvuga rero ni uko wenda hagaragayemo ibintu nka bibiri cyangwa bitatu, mbivuge ninangiza mbisobanure, hanyuma mfungure n'urubuga n'abandi bose bagira icyo bavuga. Icya mbere ni uko Kagame yagaragaje ko ari inkubaganyi, naho ageze muri iyi minsi ye ya nyuma akaba agikomeje kuba yumva ko yakubagana, kabone n'ubwo umubiri we udashoboye, ariko roho ye n'ibitekerezo arumva yakomeza agakubagana. Ibyo kuba umubiri we udashoboye ngira ngo turibuze kubigarukaho. Nanone yagaragaye nk'umuntu uri mu kato. Kuko ibihugu bimukoresha biri democratic ku isi, nta gihugu na kimwe kigeze kigira kigerageza ngo cyohereze na delegation. Ahubwo usanga aho bajya bamutuma rimwe na rimwe kugira ngo ajye nk'umukomisiyoneri, aribo bagerageje kuza, bakaba nabo mu buryo bwo kuzamo nabyo ari ibintu
bikwiye kwibazwaho. Uriya muhango w'irahira rero mu magambo makeya ukaba waragaragaje ibyo bintu bibiri, ndetse n'ikindi cya gatatu ni ntago nzi ukuntu mu Kinyarwanda ni inzozi mbi Kagame ahoramo. Reka mbisobanure mu magambo makeya noneho mfungure urubuga. Kagame ku cyerekeranye no kuba ari inkubaganyi, Kagame guhera mu mwaka w'igihumbi na 1996 yateye igihugu cy'abaturanyi cya Congo, amaze kuhagarika ingogo, kandi icyo gihe byarumvikanaga yari agifite n'imbaraga koko zo kuba yakora ubwo bwicanyi cyangwa no kuba yayobora ingabo akazitegeka kwicana. Yari akiri mu myaka ye mitoya. Ibyo rero nta nubwo byatangiye muri za 1996 kuko byatangiye no muri za 1980 aho yitwaga Pilato. Ndibwira ko abenshi muri bamwe bari kuri uru rubuga batari bazi Kagame icyo gihe, nta nubwo wenda hari na benshi bari bataranavuka bari kuri uru rubuga, hari n'abari baravutse wenda batari bakageza n'igihe cyo kuvuga. Kagame yitwaga Pilato. Nuko Pilato rero yaje kuva mu gihugu cya Uganda n'ubu Pilato bwe aza mu Rwanda afata ubutegetsi. Ntago yigeze asohoka muri ubwo Pilato bwe bwo kunkubaganyi no gushimishwa no kumena amaraso ndetse no guhemukira abandi, ubwo igihugu cya Congo kiba kiragatoye. N'ibindi bihugu by'ibituranyi byagiye bigirana nabo ibibazo no kugezana amagingo yana, ariko bikimeze. Ariko Congo yahuye n'ingorane kubera ubwiza bwayo Imana yayihaye, burimo ubukire bwo munsi y'ubutaka no hejuru y'ubutaka. Ibyo rero byatumye guhera muri uwo mwaka wa 1996 no kugeza n'uyu munsi aho tuvugira uyu munsi, Kagame yiyemeza kuhashoza intambara itamuguye neza no kugeza uyu munsi. Mu gihe rero yarahiriraga kuyobora Abanyarwanda ku muri manda ya kane mu myaka igana muri 30, nabyo ubwabyo bikojeje isoni kumva ko umuntu ashobora kuyobora igihugu inshuro zingana kuriya, by'ubwabyo nabyo bifite icyo bisobanuye, ariko ibyo tubirenge. Ntago yigeze avuga icyo arahiriye gukorera Abanyarwanda, ntago yigeze avuga u Rwanda, ahubwo byagaragaye ko yibanze hahandi muri Congo yayogoje guhera imyaka 30 ikabakaba 30 ishize. Bimwe mu byo yavuze rero, yavuze ko nta mahoro ashobora kuboneka muri Congo kubera ko habaye ibiganiro, habaye pressure mpuzamahanga y'ibihugu bikomeye, mu gihe icyo ari cyose urebwa n'ibyo bibazo atari we ugize uruhare mu gukemura ibyo bibazo. Aha rero ni ibanga rizwi na bose. Uwo Kagame yagerageza kuvuga ni Perezida Felix Tshisekedi, ariko abivugana isoni, abivugana ikimwaro, ariko kandi anashize amanga. Perezida Tshisekedi uwo yavugaga gutyo niwe kugeza ubu ngubu umugejeje aho ageze, kugeza naho ari imbere y'isi yose aho kugira ngo avuge ibireba igihugu cye ajya kuvuga iby'abandi. Yarebye rero mu magambo ye avuga ko birebye amasezerano ya Rwanda ntacyo bizatanga, avuga ko bariya abaturage bo muri Congo bimwe uburenganzira. Ni ibintu bibabaje cyane rero kumva umukuru w'igihugu Perezida Kagame uyu munsi ashobora gukina role imeze nk'iy'umuvugizi w'inyeshyamba, wenda twamugereranya na Bertrand Bisimwa cyangwa se na Munyarugerero Canisius. Mushobora kumva urwego rw'umuperezida wacu umanuka akiminimiza bigeze aho ngaho, akamanuka akagenda akaba umuvugizi w'inyeshyamba zafatiwe ibihano n'umuryango w'abibumbye, zafatiwe ibihano na Leta ya Amerika, zafatiwe ibihano na European Union. Ibi rero bisobanura neza
ka kato Kagame arimo ni gute ibihugu biri demokratike bishobora gukongura kiretinga Kagame umeze gutya ugaragara gutyo wiyambuye isura y'ubuperezida akajya kuba umuteroriste wo hasi wo hasi ni gute ibihugu nk'ibyo ngibyo bishobora kurecognizinga Kagame nk'umuperezida so mu gihe yarahiraga rero hagaragaye byinshi twese uko tugenda dukura tugenda dutakaza imbaraga nibyo natangiye mvuga Kagame mu gihe yari agifite imyaka 20 n'ingahe yakoze ako kazi k'ubwicanyi amaraso aramusama arakomeza uko imyaka igenda ishira indi gataha niko arushaho kwica abantu benshi ariko baho bigeze isi ikaba yaramaze kumufata nk'umuntu ubangamiye ikiremwa muntu amahoro n'umutekano bitari mu Rwanda gusa bitari mu karere gusa ahubwo biri no ku isi hose ubu agezaho UN yemeza ko igiye gutanga ibikoresho yemeza gutanga ibikoresho kugira ngo arwangwe mu magambo makeya umuryango mpuzamahanga wahagurukiye kurwanya uwo muntu rero niwe uri Rwanda uwo muntu uvuga ngo ngo Tshisekedi ngo yateye ibibazo ariko mu by'ukuri tuvugishije ukuri ari Kagame yari na Tshisekedi ninde wateje ibibazo muri Congo Kagame uwo ni umugabo umenyereye guhera muri iyo myaka ya 20 kugeza n'uyu munsi ubwo ageze mu busaza bwe narimo n'indwara nyinshi aho yumva ko ashobora guteza ibibazo yarangiza agahindukira akigira victime ni ibintu bibabaje cyane ko abakongomani bamaze gupfira hariya ntago bagira ingano abanyarwanda bamaze gupfira hariya ntago bagira ingano ababyeyi b'abanyarwanda bamaze gupfusha abana babo muri bene ziriya ntambara nabo nta ngano bagira akaba rero ari ibintu bibabaje cyane ubu rero Kagame arashaka kumvisha abantu aho yakagize icyo avuga ku gihugu cye avuze icy'abandi ariko biriya ntagara kuvuga ko Kagame afite imbaraga ntagara kuvuga ko azarwana na UN mwese murabizi biri kumugaragara ko niwe usaba ziriya za ceasefires impamvu zisaba ni ukubera ko abagiramiwe rero kuba abikora kuriya nuko afite ikibazo ni gute ashobora kuza imbere y'irahira ry'igihugu cy'igihugu akakirengeza akajya kuvuga igihugu cy'abandi akanavuga ko ari amasezerano azabipapuro gute igihari cyo nuko Kagame ari nightmares abarimo ni ikikwereka ko biriya bintu nibyo araratekereza nibyo araravuga naho ngaho yibereye hariya kwibaza ukuntu hari aha iriya ntambara yo muri Congo igiye gusiga imuhitanye naho ibyo kuvuga ko ariya amasezerano ntacyo azageraho amasezerano azakigeraho kuko niwe wasabye agahenge kugeza uyu munsi niba aya masezerano y'i Rwanda amaze kumwemeza kujya gusinyira gusinya ko habaho amasezerano y'agahenge k'intambara atarwana kandi nyamara mugaragaza ko arwana ibyo ngibyo nabyo ni ibintu abantu bakwiye kuba bareba iyo aba Kagame yatekereza ko ari amasezerano y'i Rwanda ntacyo azageraho yakabaye atarashoboye no kumupfukamisha ngo amwemeze ko ari mu ntambara ya Congo kabone nubwo we abihakana icyo amasezerano y'i Rwanda azageraho ni kirahari ni kinini kiragaragara kuba byonyine uyu munsi yaramaze kwemeza Kagame akemera ko ari muri iyo ntambara ndetse agasinya n'amasezerano yo kuyihagarika ibyo byonyine byo ubwabyo birahagije ikindi nanone ashize igihe twaratanze amakuru hano ku bijyanye n'indwara ya Kagame na treatment afata kugira ngo ashobore kugenda atora agatege mwarabibonye ejo bundi aha umuntu wigeze abona irahira ribaho rikaba mu masaha 9 ashira saa 10 mu Rwanda azabimbwire Kagame ni uguhanyanyaza kugira ngo azapfire kuri iriya ntebe ariko afite ikibazo aradozadoze mu mubiri wose ubuzima ni bukeya ariko agakomeza
akihatira biriya ndibwira ko mwabibonye aho aho abasabwa kumanika kuboko arahira ariko kuboko kukamufasha ahubwo gufata ahantu hari butume atitura hasi nk'uko bisanzwe ni ibintu rero bigaragarira buri wese kandi ni ibintu dukurikirana guhera ku isoko tuzakomeza kugira tubitangaza hano bizajya biba bikeya biri ngombwa ariko ni umuntu ukomeje abantu bakwiye kubona ko impamvu akomeza kwihatira hariya kuri iriya ntebe n'ibyaha by'indengakamere yakoze ni ubuhemu yagize ni uko utifuza mu buzima bwe ko yabona ni bwa bwoba bw'uko yahemukiye abantu benshi ibindi turaguma tubyongeraho reka mbanze mpe Komrade Ruganzu ndabona ariwe wasabye ijambo mbere mbe muhe ijambo hanyuma dukomerezeho nanjye ndaza gutanga ibitekerezo byanjye murakoze Komrade Ruganzu ijambo ni ryawe kandi wakoze cyane urakoze cyane ari urakoze cyane Metero Rusagara utugejejeho introduction nziza ndashimira cyane mwese abantu bari kuri uru rubuga muri aka kanya abanyarwanda muri rusange nubwo wenda bamwe baba batemeranywa kubiriho ariko byibuze buri muntu wese uhaguruka akaza gutega amatwi kuri ibi bintu nuko azi ko hariho ikibazo byanze bikunze mu ku banyarwanda ndabonkije rero mwese abanyarwanda bari ahangaha n'abadahari aka kanya ariko ntibagiwe no kuramutsa nyakwishyira hejuru afande kwiyemera mushimira cyane yuko burya ntawe userutse ngo uko ari ntabwo abisekwa igituma tuza ahangaha kuri izi mbuga kugira icyo tuvuga ku gihugu cyacu kugira ngo tugitabare ni uyu afande kwiyemera utazi n'ibyo arimo ushaka kutuzadusubiza mu mwobo uwo ahora ducyurira yuko yadukuyemo nkaho ibyo aducyurira ko yadukuyemo yabikoze wenyine cyangwa atari kumwe n'abandi bantu ntabwo namugaye ibyo yakoze muri icyo gihe yaragerageje kuko byari bifite ahandi hantu byari bicyubakiye hamurushaga imbaraga nk'uko Maitre Rusagara yavugaga ati ni umuntu wahereye kera yica ni umuntu wakihereye kera amena amaraso n'amaraso nk'uko numva cyangwa se binagaragara mu irahira ry'uko byagaragaye bigaragara yuko amaraso asama kandi ko amaze kumusama riba mugaruka niba mu myaka ye itari na myinshi cyane yego ni umusaza ariko ntabwo ari umusaza wo kubageza aho ashobora guhagarara yishingikirije ku kintu ibyo ni ingaruka mbi zibibye duhora tumwihaniza tumubwira ngo tumutabare ntiyumve turabizi yuko byamunaniye kandi turanabimwumvisha niba ashaka kubihisha muramvuga yuko atinya yuko ejo cyangwa ejo bundi azapfa intumbi igakorwa n'isoni ariko ntabwo yabereyeho kubaho iteka azapfa byanze bikunze neza cyangwa nabi byoroheje cyangwa bikomeye ariko azagenda u Rwanda ruzasigara cyo gituma abanyarwanda twebwe tubwiye guhaguruka iteka mu buryo bwose bushobotse yaba byadukundiraga n'aka kanya tugahagurukira rimwe umuntu umwe ntabwo ari we ukwiye kubuza abantu amahoro kugeza aka kageni aho tubona igihugu cyacu kirimo kigana ahantu mu mwobo munini cyane umeze nk'urwabayanga bikijugunywamo n'umuntu umwe kandi w'umunyantege nkeya utishoboye ibi bintu ntabwo nzagumya kubivuga nzagumya kubibwira abanyarwanda ntabwo ari igihe nzabibabwira njyenyine namwe mwese abantu benshi ntarondora hano murahari twese tuzagumya gufatanya kugira ngo tubwire abanyarwanda kugira ngo uyu muntu wabonye ko kumena amaraso bifite inyungu tumwamagane kuko amaraso ni ikintu kibi cyanduza igihugu kikagitera n'umuvumo dore igihugu cyacu kiri umuvumo nkunda kuganira n'abantu benshi b'abanyarwanda
bakambwira bati buriya iyo ndi mu Rwanda mba numva mpagaritse umutima atariko iyo ndenze umupaka numva ikintu kimvuyeho umutima wanjye nkumva uratuje cyo nta kindi kibitera n'amaraso amereka ku manywa n'ijoro tuyi amenwa n'uyu afande kwiyemera wiyemera yuko yashobora ibintu byose na ubwe ku giti cye atishoboye nk'ubu ngubu yajya imbere y'abantu akabwira amahanga yose cyakoze wa mugani baravuga ngo ni rwabuze isoni koko nta soni agira kubona ajya imbere y'amahanga akajya imbere y'ibihugu akababwira ati jyewe ubu ndarahiye kandi ndahiye nkomeje ko ngiye gukemura ibibazo by'akarere ese yaba yariyamamarije kuba perezida w'akarere akabavuga ko agiye gukemura ibibazo by'akarere ese yatumiye abantu wenda bamwe bapfuye kumwubaha akaza Salva Kiir wa South Sudan akaza madamu wo muri Tanzania akaza Naruto akababwira ati jyewe nyirububasha n'ubushobozi bukomeye cyane igiye gukemura ibibazo byose mu gihe ibibazo avuga ko akemura urabizi ibyo avuga jyewe mbona acuramye akavuga ibibazo yateye ko agiye noneho kubikomeza noneho no kubizambya akaba ariko kuvuga akemura ibibazo atabwira abantu ati noneho ndumva ntuje kandi nishimye nishimiye abanyarwanda ko muntoye nubwo nta wamutoye wenda yitoye ariko byibuze akabikoreza muri cyaba ikinyoma kuko nishye muhanuka n'umuri nta kurajya agira ariko akababwira ati kubera ko noneho mwagerageje mukaba muntoye mukaba munyeretse urukundo rungana gutya rwa 99 nubwo itabaye arayizenda niyo mpamvu nawe ahora ni mujinya akavuga ati aba basenzi batanantura kandi ibi bintu ntabwo byashoboka ubundi icyo nifuza yabo bantu raga gutya wenda nabagirira neza ariko akavuga ati kubera ko batangiriye neza noneho rekanze mbashahuri wa mugani wa mpyisi kugenda ukajya imbere y'abantu ukababwira uti jyewe imishyikirano kuko isi hari umuririmbyi w'umunyarwanda yavuze ati umubano mu bantu nicyo cyiza turusha ibindi biremwa byose ariko uyu nguyu baramubwira kubana ati ahubwo ibi ngibi muvuga kubana jye mbibona nk'impapuro ibi bintu byo murangura bukanya ati jye ntabwo nateye Kongo ndatabara sinzi abene wacu ariko kuva yajya gutabara abantu ikintu cye njyewe nabonye mu by'ukuri afite ururimi rwe rutigeze rubaho mu bandi bantu rugoramye ukuntu ntazi cyangwa rucuramye yavuga yuko agiye gukiza abantu umuntu z'ubwenge genge amubwira nti niwumva uriya muntu arimo kuvuga amahoro mwese mujye muhunga buriya noneho bagiye kubamara yavuze ko yafunze umupaka kugira ngo batice abanyarwanda ariko abanyarwanda batagira ingano barapfuye ubwo yafungaga umupaka wa Uganda yaravuze ati ngiye gutabara abanyekongo nta ntambara ihari ariko abanyekongo umubare umaze gupfa muri iki gihe tutabaje n'uwa kera tukavuga muri iyi ntambara atangije ejo bundi ntubarika ariko uko kwe niko gutabara kwe niba gutabara kwe cyangwa se kubera ko nyamara dushobora kuba tutabizi ko uyu muntu yaba yaravuye kuzimu akaba iyo akurura abantu abica baganisha kuzimu ariko gutabara kwe wabikuzimu twe ntitumenye ibyo ari byo ababyina bakabyina ururimi rutumvikana kuko barubyina barucuritse bakurikije uko yavuze ariko mu by'ukuri ntabwo avuga ikintu cyubaka ahubwo ibyo avuga byose ni ukutumara kandi twese turi aho duhagaze twese twiyita abagabo hari abagore bajya bavuga bati umugabo ntabwo ari uwambaye ipantaro sinzi rero niba tuzavuga ko twambaye ipantaro gusa tuzakazaguma aho ngaho ariko ntaho twahagurutse kugira ngo twikize iki kibi ibyo aribyo byose abataka ni benshi babandi baza kudukina ku mubyimba reka wenda bari nabwo mubwira mu by'ukuri niba mumukundira ko akunda u Rwanda ariko Rwanda ni twebwe Rwanda si ubutaka ariko tukaba turira turi benshi impunzi zivugira hanze ari nyinshi abagwiyo ngiyo nawe ubwe abanabibwira ati jye mbarasa ku manywa y'ihangu ati burya hari abenshi batajya bagera mu nkiko ati twebwe dufite burya n'amategeko atanditse ati ducira umuntu urubanza ari hariya izo manza aba yarabaciye abo bakizita akazicira abo bagasakura akazicira abo bakarasira bose baboreye mu magereza niba ariyo mahoro yazanye i Rwanda ayo mahoro n'ay'ikuzimu ntabwo ayo mahoro ari ay'abantu ayo mahoro n'ay'urupfu nicyo gituma twese dukwiye kumwamagana kuko
n'umuntu utagira isoni, n'umuntu witwa rwabuze isoni, umuntu utamenya ko hari n'abashyitsi. Ese koko biriya bintu yavugaga imbere y'abantu bose, hari nabonaga hari n'umuhagaze inyuma w'umuzungu arakubwira ukuntu azarwana n'isi yose. Ariko nigeze kumva Mubarak avuga ko ngo barwana ngo u Rwanda ngo rufite capacity ngo yarwana n'ibihugu 30 icyarimwe ngo rukabinesha ngo rutavuye aho ruri. Ibyo bintu ukibaza urwo Rwanda niba ufite izo mbaraga, ukareba Russia irwanye na Ukraine imyaka ingana gutya itarayitsimbura, ariko ka Rwanda katafite naho gahagaze, ari ubunini ntikabufite, nta na resources rugira usibye cyakoze rufite resources yitwa Kagame y'umujura, ariko nayo ntacyo ashetasheta abantu, amaraso y'abantu n'ay'igiciro gikomeye ntabwo wakagombye kuyigereranya n'amazahabu n'amadiyama cyangwa se n'iyo byaba za peteroli. Ntabwo wavuga ngo uzatanga abantu niyo yaba ari umuntu umwe, umuntu ntabwo akwiye gupfa kugira ngo ibintu by'isi, ibintu bidafite akamaro. Kuko umuntu umwe, uko mu mateka twese tuzi ko Imana yaremye umuntu umwe, ese ubwo umuntu umwe yaba yarashetswe muri icyo gihe, ubu ngubu twese turi aha ngaha tuba tukiriho. Ubwo rero hakaba haje ba bandi ntaza aha ngaha ngo bashyira twa dukumwe twabuti. Ariko njyewe ubu nari mbababaye, ariko iyo aba bashyize bacuramishije twa dukumwe twabo ubu ndaseka. Ubwo ngo baba bashyigikiye afande gucurama utagira mu mutwe, utazi n'ibyo avuga, utazi uko ari n'imbere y'abantu ati ibyo bihugu, kandi arabivugana ubwoba, arimo arashaka ni nko guhuruza abantu bazaza kumujya inyuma, ariyo izi nkomamashyi zidafite n'aho zizerekeza. Ariko ubungubu iyo muri ibingibi muri inyuma y'impumyi, wamuyobeye ko iyo impumyi iyo yindi zikagera ku mwobo zombi zigwamo, Kagame azafata indege ahunge. Mwebwe niba muzagitinga itingi, niba muzajya bona Ben harya handi muri Tanzania hitwaga Benako, sinzi aho muzajya cyangwa niba muziyahura mu Kivu. Byumvore niba naririmbye numvise aririmba ko babuze aho ko bambuka, bamwe bakajya biroha muri za Rusizi. Sinzi rero namwe aho muziroha mwabuze iyo mukwirwa muri inyuma y'impumyi, kandi muhora muburirwa buri munsi. Nibe n'abakera, abakera burya si ntibatindaho cyane, kuko ari ubwo mbara nkasanga bataranabwiwe n'izi social media, usibye ko bari kubwirwa n'umutima nama, nabo ntabwo nabwo nagenda ngo bashyigikire. Ariko mugasanga turi inyuma twese, iyi mpyisi turi mpyisi turi itagira uwikunda, itagira uwishima, itagira uwigirira neza. Umuntu utubaha umubyeyi umubyara ntiyubahe abantu bakuru, byabaye nk'ibwidishi wa mugani. Ese mutegereje ko tuzaba nk'ibwidishi twese tukavuga tute urakarama wa mwami we w'ibigidishi urakagirira akatumara? Iyo ndirimbo niyo mwifuza? Mbega noneho nituzajya tuza hano kuri sitesi tujye tubabwira tuti urakarama mwidishi urakatwicura akatumara? Ibyo ngibyo nibyo mwifuza? Uko nibyo tuvuga, kuko niyo positive ibyo mvuga iki aka kanya. Ariko ibyo tukubwira, turakubabwira uyu muntu icya mbere Kagame ni umuntu wa mbere. Niba bikora bizi, njye naravuze ngo ibi bintu niba bikora bizi ni umusazi, kandi niba atanabizi ibyo akora nabwo ni umusazi. Ni ukuvuga ngo nta definisiyo y'ibintu byose akora ariho ni ubusazi. Uragiye uteye Kongo, uvuze ko nta muntu uzaba ubuza kujyayo, urangije uti nta ngabo mpagira, barakubwiye bati shyikirana. Uragiye urashyikiranye kubarwana. Ese urashyikirana ibiki kutari mu kurwana? Ese ubwo uzakemura intambara y'akarere kubu ngubu? Kandi ko nawe iyo wivugira hariya uvuga utaba abantu ngiye nzarwana nzakora ibi, nuko biguhagaritse umutima? Urimo urabwira impumyi ziri hariya, urimo urabwira cyakoze icyo nzi, wamaze gutegura injiji, wamaze kuko abanyarwanda barabaroze, wabujije amahwemo no kwiga, urabizi imyigire y'abanyarwanda, uko wasanze imyigire ihari ntabwo wigeze uyikomerezaho, ahubwo waje uyicuri kuri curikanga. Minisiteri y'uburezi niyo minisiteri mu gihugu cyacu imaze kujyamo abaminisitiri benshi, hamwe n'iriya ya yindi bise ubushwanyi n'amahanga, kuko ntabwo bibana, kuko ntibana nawe ubwawe. Iyo uhagaze imbere y'abantu n'aba bandi rwose baje bakakugirira neza, bakaza kugutega amatwi. Ese iyo uvuga uti rwose ba bantu ngiye kuvuga neza uyu munsi, kuva nabera mpumuriza abantu baboneye ko, kuko hari abashyitsi bari baje bwa mbere batari bazi ko habaho perezida w'umusazi umeze nawe, ukavuga uti noneho uyu munsi reka mvuge neza. Ubu koko wabuze umunsi, ariko tuzigiye kuzaguha ikizami, turabizi ko ukunda amafaranga, tukubwire tugutegera amafaranga. Ese buriya twamuha nka miliyoni zingahe? Miliyoni nk'ijana z'amadolari? Ndabizi yuko iyo zo zavuzwe intambara irarota, arahaguruka agasizora,
none tuvuge tuzaguha miliyoni ijana tuzazishyira kuri konti ahantu tuvuge tuti uyu uzarebe ibiro uzakoresha ugende ntuvuge genocide ntuvuge kuzabamara ntuzavuge kuzabagirira nabi uzavuge ibyiza uvuge ikintu cyiza u Rwanda ukurikije amahoro twaguze ukurikije inabi watugiriye wenda ntuzayishyireho ariko none uvuge uti kubera ko dukeneye iki kintu tukaba dukeneye kuruhuka none hari iki kintu ukivugiraho n'abandi none uwo munsi wenda kubera ko bajya babona umuntu w'umusaza uvuga ngo nzabavuna uvuna ibiki ari kurya ubwo koko urabona nabonye ukina n'umupira ariko kujya utabavuniye mu mupira ngo turebe nibyo navuze nk'icecekera ukuntu byari kuba bimeze nawe urimo wakubise hari akaguru urimo uvuna abantu maze tukareba iryo vunana ryawe ntabwo hari ibintu bidakwiriye umuyobozi umuyobozi ni umuntu ukwiye kuba inyangamugayo umuyobozi ni umuntu ukwiye kuba imfura umuyobozi ni umuntu ukwiye kuririmba urukundo mu bantu n'amahoro ntabwo umuyobozi ari umuntu ukwiye kuvuga byacitse cyane cyane nko mu gihugu cyacu iki ngiki dufite cy'u Rwanda dukeneye amahoro waje ubwawe n'ubu ngubu ukiririmba genocide umeze nk'uwahamutse ariko cyangwa nawe ubwawe niryahahamuka ese ko ari wowe wazanye abantu ngo bavura bahahamutse bakabaha ibyo binini cyangwa bakabakorera counseling nawe wazaretse bakagukansoringa ese uba bakansara bose habuze n'abakora abo mu bantu bakuganiriza baba hafi wenda bakavuga bakiha initiative y'uburyo bwo kuba bakwiga ibyo bintu utabizi noneho bakajya baza bakuganiriza mu cyayenge kugeza igihe uva muri iryo hambu ukava muri genocide ukava muri iyo gereza wifungiyemo ya genocide uzahoramo Ruganzu Karame komeje kuzuza kongera za facture z'abarwayi kubera imbavu Ubwo nakazi kawe bye niyo bizana ariko gye ikindi mu kuvuga ndimo ndavuga muzee wacu kuko gye byari byose niba kuko gye nje numva abantu bavuga ko mwembe mwanga Kagame ariko ngiye kubera ko nkunda Kagame ndebiha mukayagize ndebagereza arimo iyo muri wagira ngo we ari muri 94 ariko se harya hari abantu mu Rwanda ngo bashigajwe inyuma n'amateka ariko umuntu wasigajwe inyuma n'amateka wa mbere niwe kuko niba kiri muri 94 twebwe turi muri 2024 arafunze kandi arafunze cyane yarangiza akajya muri kiriya ariko Ruganzu gufungwa ko arafunze ubwo se urashaka ave magihe mumbwize ukubwira avuye hariya aho yajya mu hanshi yakiri yajya ibyo rero ibyo nibyo bizantera hamwe z'ubundi bwoko zijye zibashinja ko mwanga Kagame ariko genda mukunda nifuriza mwifuriza gufungurwa agafungurwa muri ayo mateka ya 40 ya genocide akazavuga ibintu byiza akazanavuga ukuntu byari bimumereye rega buriya Kagame dufite amakuru buri wamushyira hara ku ruhande akabanza akaruhuka agatuza mu mutima we buriya ashobora kutubwira ibintu tukareba ukuntu yaraboshye tukareba ingorane yararimo rwose twese tukabigira ibintu azabibwira ya mana ye hari imana senga ni azabibwira ntabwo ashobora kubibwira mwebwe kubera ko nta yabibwira abanyekongo se yabibwira abanyarwanda se yabibwira abagande yabibwira na mana Kagame agira Kagame ni imana hari imana yitwa Paul noneho abayisenga bakavuga ko basenga Paul niyo mpamvu ibizisengero yanga ikintu kizamuruta mu gihugu niwe mana y'u Rwanda ariko niyo niba ariyo rutabana yajyaga aririmba ngo mana y'u Rwanda wagiye hehe ariko iyi ngiyi hari ikintu mu kinyarwanda bitaga rurema nkwashi n'imana mbi n'imana y'umwaku n'imana igira nabi n'imana yica n'imana imena amaraso iyo niyo yitwa rurema nkwashi ariko yarayirukanye imana yarayirukanye urabizi uzi ko yari yimutse asigaranye ntuze ya yindi ya ntuze ya Musa Fazili nako nayo ni gake hari igihe ayadukira akababwira ngo mufunge ngo ibintu biransakuriza asigaye ameze nk'aka hari na gake gatinya urusakura niyo mana iriho kuko niwe kizira kirahera kuko u Rwanda ni urwera rwari igihugu kera kubona rero ikintu cyanduye nka kiriya aricyo kiruhagarara imbere twese abantu bakaramya ni ukuvuga ngo ashaka ko abavyi yose azamupfukamira abantu bose bagaceceka ayo madini yose yagaceceka izo mana zose z'inyamahanga zigaceceka abantu bakazasenga Kagame nk'uko
abitwa abanebukadinezari n'abami b'amamedi bashatse ko babasenga. None rero Kagame nawe arimo arikira hariya akavuga ko tuzamusenga, ntago tuteze kumusenga na rimwe, kuko umuntu usenga Kagame azabasenza ubukene, umuntu usenga Kagame azabasenza ubutindi, azapfa ari umutindi. Genda bibabwiye umuntu wese urumva. Ntabwo mbizi niba nisubiramo, ariko ubwo nimwe mu mubwira, ariko ibyo ari byose wenda nanasoza ntabwo mbizi ko nisubiramo, kereka niba hariho umuntu uri kuri wenda utari kuri mute n'ubu ndakisubiramo. Austin ajye kuri mute noneho ibyo ari byose, ariko ndabona asa nk'uri kuri mute. Nuko rero nsoza nababwira ngo umuntu wese uzasenga Kagame amenye yuko azaba asenze ubutindi, azaba asenze ubukene, azaba asenze urupfu, azaba asenze ikintu kubohwa n'uburwayi no kuzabaho nabi. Ibyo bintu ndabibabwiye bitaraba, kugira ngo mubyumve hakiri kare. Kagame niwe kizira cy'umurimbuzi kirahera, igihe cyose tutazacyamagana, utazabona, utazabasha kucyamagana, azakivire mu nzira ahunge, ahasigaye abanyarwanda b'intwari, abanyarwanda bakunda u Rwanda, bafite urukundo, bemera kwitanga, barimo jyewe ikigarasha number one n'abandi bose, wenda ubwo hari n'izindi n'ibindi bigarasha biri inyuma yanjye. Ubwo twebwe tuzahaguruka, Kagame azagenda, kubera ko iri niho tumuvugiriza niba atavuye mu nzira. Ibyo biramureba, urumva amagambo yanjye yaba yangaya, wavuga ibya Kagame kereka washyira cya radiyo kinini cyane mu kirere kikajya kibamo kigahora kivuga niho yabishobora. Ariko nshatse naba ndekeye aho, nifuriza buri munyarwanda wese kugira amahoro no kuzabona ibyiza. Twifuriza abanyarwanda bose, mwese mbifurije amahoro, murakarama. Aharimo ingingo nyinshi umuntu yakavuzeho ubwazo, kuko hari irahira, hakaba n'amasezerano ya Rwanda, ndetse n'impamvu zituma aba ibipapuro. Ibyo aribyo byose mu irahira rya Kagame, twese abanyarwanda turabizi icyatumye Kagame arahira. Ubu ntibyari ngombwa, kandi kuko nawe yarabigaragaje, nawe yarabizi ku buryo arahiye, ntibyari bisanzwe. Yarahiye kubera ko yibye manda, yiba amatora, hotel bari bari kumwe nawe, nkuko navuze mbona Al Jazeera ibyandikaho ko we yihaye iyi manda n'amajwi 99 n'ibice 18 ku ijana. Bagenda berekana ukuntu abandi bose yabahaye turiya duce bakatugenda batugabanuka tuganura. Ibyo byose twarabikurikiranye, icyo nshaka kubitindaho. Ejo twavuze uko irahira ryabaye, tuvuga abitabiriye irahira. Mu by'ukuri ni ibintu bisekeje bitangaje, uburyo imihango yateguwe, nk'uko Betagara yagiye abivuga. Imihango yatangiye mu masaha ya saa kumi bitaba sinegere ntarabibona mu Rwanda. Tureba abitabiriye amarahira dusanzwe tuyabona ndetse mu gihugu cyacu cy'u Rwanda no mu bihugu duhereremo, Bugande ndetse n'ibindi nka Afurika, ndetse na Tanzania n'ahandi. Twarabibonye twese uko byitabirwa, twabonye igihe yahagereye, ariko biratangaje ko yahageze atinze. Noneho icyo nabonye, abaperezida benshi baje nyuma nawe yamaze kwinjira, ndetse ashiramo n'umwanya wundi wo kubategereza. Indi birakwiye kuvuze icyo bivuze, sinzi niba baragombaga gushyiramo lobbying kugira ngo nabo bakunde bitabira Abanyafurika, ariko icyo kintu cyarabaye kandi kiba kibabaje. Nongeye kubona ikindi kintu, ubwo ndi kwirahira, kuko ingingo iravuga ngo mu irahira rya Kagame naryo nagomba kubanza kurivugaho. Ndeba abaperezida hafi ya bose baje, I think 95%, ntawugezezana n'umugore we cyangwa se umugabo we. Kandi ejo Kagame yari yakoze uko ashoboye, ngira ngo niba arapangishije Nyiramongi, niba aramukodesheje, niba aramwishyuye angana iki, ariko bamenye Nyiramongi yari yihanganye, aremera araboneka.
ndetse na plastic smile nka yindi bigishaga babaga bugiye cyanzu cya hariya ni ikihe nica commonwealth babagore babakobwa ngo baratubwiye ngo duseke na nyina mungi yari ihanganaga gaseka akamwenyura ngira ngo bari bamuhaga hagije kugira ngo yemere kwitabira kuko nta utabizi ibibazo biri hagati ya nyina mungi na Kagame usibye ko nyina mungi no kumurenganya Kagame ntashobotse nibajije ikibazo nabwo se aba bagore baba president bataza gutabara ubu fast lady mugenzi wabo ubundi yeze ko nabacyo yamana ibibyaro baza village inaha abagore bo bagiye usanga bafite ama groupe bahuriyamo ama association sinzi niba mu president bo abagore babo bitahaba kuko mbona ba president bo bagiye bafite ibyo bahuriramo ariko ukabona ngira ngo niba ari umugore umwe niba ari benshi ntibarenze babiri baje kwitabira gushyigikira nyiramungi ngo bamufate mu mugongo ubwanjye nzi neza kuko iyo umugabo kucyara hatuye tuvuye mu by'abayobozi umugore agomba kugira abagore bagenzi be abana nabo bigatuma urugo ubona ko ruhamye ndetse rutajegajega ukabona urugo rugendwa umugabo akaba n'abagabo abagore akaba n'abagore sinzi rero nyiramungi niba ntacyo yigiye muri riri yarahira kandi birumvikana Kizito Mihigo yacurangiye nyiramungi kenshi cyane ariko arapfa ntiyagira icyo abivugaho n'abandi bantu rero riri ni isomo rikomeye cyane nabonye ribabaje kubona perezida yicana fast lady hakabura abandi ba fast lady twagiye tubona muri Amerika ziriya gusenga kwagendaga kubaho za Thanksgiving twarazibonaga ugasanga nyiramungi yazitabiriye ariko bara muri Amerika nta muntu n'umwe uhavuye burya akenshi bavuga ko kurusha umugore akurusha urugo banyarwanda murayifata nk'ibintu byoroshye ariko niba nyiramungi atashoboye kubona ku buryo abandi ba fast ladies bahaza mu Rwanda utangire mumere ko menye ko mwabaye impfubyi n'ibindi byinshi nagiye byagiye bigaragara rero mu irahira rya Kagame mu byo yagiye avuga ntatinze cyane ntavuze ku byo kwiba amatora ntabwo yigeze arahirira abanyarwanda abanyarwanda umunsi ubundi umunsi wo kurahira twese twagiye tubibona ni igihe perezida afata akabwira abanyagihugu akabwira ati manda irarangiye cyangwa ibaye ariyo ya mbere ariko ko atari ya mbere simba itindaho akavuga ati twageze aha amashanyarazi ageze aha ngaha mu district zingana gutya na gutya z'igihugu none ubwo mu Rwanda dufite 30 muri 15 birimo amashanyarazi arimo ubu tuzashyiraho nibura district zindi 8 tukajya mu mazi tukajya muri education tukajya mbese mu bintu byinshi abanyarwanda nabo yabeshye kwa mutemi 99 nibura akanababeshya ko nabo hari iyindi migambi myiza afite nubwo umutima we wuzuye ubugome kuko bagiye bisobanura ko kuva mu myaka y'ubuto yari Pilato kandi zina yari hawe n'abagande ntabwo yari hawe n'abanyarwanda banyarwanda banyarwanda kandi birakwiriye yuko duca ubwenge tukareba kure kuko yewe irirahira ryarambabaje byarambabaje ku buryo ntabona ukuntu mbisobanura nateze amatwi ndibaza se Kagame ko abanyaburayi bataje abanyamerika bakaba bataje kuki atakoresheje aya mahirwe nibura ngo agire icyo abwira abanyarwanda ubusanzwe asanzwe akunda kubwira abazungu gusa akabwira abantu b'abanyamahanga ariko noneho yabuze ubwenge abura uko abwira abazungu amanya abwira abanyarwanda yatweretse kuko azahangana twebwe ngira ngo yatugize akarima yatugize akarima ke yatwogiye uburimiro noneho arongera abwira abanyekongo abwira abazungu ati umva imbaraga zose mwagira yewe ndi gahanga niba mutari mubizi ijambo ejo yavuze ryeruriraga abazungu yuko amaraporo za Human Rights Watch zisanzwe zimutangaho ndetse za untold stories za Rwanda ni classified ko ibyo bagiye bavuga arabwa ati n'umuhamya hamwe mbabwiza ukuri ko ariko kuri ari nako bimeze arababwira ati imbaraga zose mwagira jyewe ntabwo nshoboka jye ntabwo nshoborwa ntabwo neshwa singirwa inama uko waba uri powerful kose menya ngo jyewe jye ntabwo njya nibaza niba je se akoreshwa na satani cyangwa niwe ubyara satani kuko ibintu byose byo ejo yerekanye nta bibiliya nta mu bishop usenga
nkuko bisanzwe mu bindi bihugu nta mushehe nta muntu numwe wari wose nabiranye mu bitware kuri muri make mumbabare nkoresha ijambo risa nkaho rigayitse kandi nkunda kugira amagambo ya discipline ariko mumbabarire Kagame yahisemo gusura aranutsa abanyarwanda mufite umugani n'uwanyu sije nawuhimbye nawusanze uko usuze ngo agirwa no kunutsa kandi nukojejemo ngo akaboko ngo akarangiza mu cyo kirakomeye sinapfa kukivuga ariko yakarangirijemo aranutsa kandi gye biriya nigisha iravuga ngo shyuha cyangwa ukonje wero ntago yahisemo gukonja yahisemo gushuha arashyuha bereka ko ashyushye mu bintu bibi n'ubugome bwose mbembabaze murabona ihezo ry'ibingibaririye so ibipapuro bya Rwanda nta utabizi birimo bikubiyemo ibya kantonoma bikubiyemo ko kantonoma imaze kubaho bazarubarura bakareba abanyekongo bamara kureba abanyekongo bakajya bakajyanwa mu zindi mu bindi noneho abavuye mu bindi bihugu nabo bagasubizwa iwabo kaga rero ikajye ko ari impapuro arababwira tuko byamera kose ayo bintu ntibishoboka impamvu nta yindi mbese uyu uriya munsi yari yabaye perezida w'abanyekongo kugira ngo arahire ari arwane n'uburenganzira bwabo byemere ukagwa ko yagateje genocide y'abatutsi wo mu Rwanda ntabwo intambara yabayeho gakaje genocide yo muri Congo Congo ko ifite ubuyobozi bwayo habuze umuntu wundi uzahakwa nka Kagame ngo ajye kurwana uburenganzira bw'abanyekongo ko aribo numvise arahirira yarababwiye ati ibyo ngibyo bya ceasefire cyangwa se cessez-le-feu muvuga ni impapuro nta kintu bishobora kuvuga mu gihe twebwe ibyo twiyemeje jyewe agasahani kajya cyangwa sori kanjye mushaka kugafunga ntabwo bizigera bishoboka izo ntore zanga kumva ibyo tuzibwira ziragomeza gukoma amashyi ndazibwira ngo bibiri iravuga ngo iyo umunyamakenga abonye ikibi kije aracyikinga ariko iyo umupapa abonye kije atega agahanga narimo mbwira ngo izi ngizi zihora zibyina ziri mu social media zihangana ziteka agahanga ubwo shebuje arimo abwira abakongomani ko agiye guhangana nabo nabo nzi kuko batoroshye dore ko UN Security Council yasinye ngo bya byuma byabo byari biryamye bihaguruke bikora akazi nimutega amatwi mutega agahanga mutega amaso mwagurira ibi nk'uko mwaryaguye naho uwe ntabwo yarahiye kuyobora abanyarwanda yarahiye guhangana kandi iyo nshuro ya nyuma yo guhangana nk'uko yagiye abirahira mu gihe cya mbere Comrade host na co-host murakoze kumpa ijambo reka nabandi ndeke nabandi bakomerezeho murakoze urakoze cyane Pastor Mwesigwa naringiye ko vuga ko hari ishuri wenda nawe ngira ngo niba ari Ruganzu wakwigishije nawe fakture zawe nzaziguha umunsi umwe oti ngiye kuvuga ibintu kandi urangiza urabivuga uti ariko sinzi ukuntu nabivuga uti bajya babivuga anyway muri ibi byose rero ngiye mu magambo make mvuze ku byo ikitwa ngo ni ukurahira kwa kaga niko navuga na kaga kagwirira u Rwanda nta kintu na kimwe nabonye mu by'ukuri noneho wa mugani wabivuze neza kitari ukuvanaho yakuyeho ariko ikintu kishekeje ni uburyo amaze kwizungurukaho cyangwa sinavuga kuzunguruka ahantu hose agenda asaba n'uwo yimye yageze aha yagarutse icyanyishe ni uku abantu bamwe batareba cyangwa se ngo bashyire ubwenge ku gihe barebe kure badashobora kubona ko umuntu wajyaga ajya imbere ya audience arimo kuvuga akavuga ashaka kugira ngo abanze avuge mu rurimi rumwe ngo arashaka ngo avuge mu rurimi abanyamahanga bumve ahubwo rimwe na rimwe tukavuga tuti mu rurimi rumwe twagiye na challenging tuvuga tutese ko ibyabaye byari bihari byari muhango w'abanyarwanda kubera iki ahubwo diskuru yayivuze mu cyongereza bimwe tukajya tubi
kritika muri ubwo buryo ariko burya abantu baba dictateri bose iyo bageze mu bihe byabo bya nyuma barirukanka bakagenda bakagera iyo ngiyo muri abo ngabo babagira icyo bari cyo ariko iyo bagiye kurangira barangira bagarutse ku isoko kugira ngo basige babarimbuye barimbure babandi basize inyuma bari baragize wa mugani ngo ni bifobagana ibyo bifobagana ngo nibyo yagarukiye kugira ngo ajyane nabyo sinzi niba wenda hanga numvikana icyo sha kuvuga ubundi yari adashaka kwiyegereza abanyarwanda yigaragaza ko atari nkabo atari nawe nkuko yanabivuze ko ikimubabaza ko abavukamo ibi byose ntabwo ari ibintu yavugaga by accident yabivugaga kubera ko ni ibintu aba yiyumvamo nkawe kwa kundi yabaga ari muri Amerika kuri table yicaranye nabandi na Bill Gates na Bill Clinton na ba wabavuga bose ubwo mvuze muri Amerika noneho nushaka kugena ahandi ugena ahandi ugena mu Bwongereza ukomeza ugena ahandi ugena muri zo ta European Union mu Bubiligi hehe hose uhazenguruke muri mu Faransa everywhere ariko ubu noneho akagaruka kuza kutwumvisha twebwe abanyarwanda kwa dukunze cyane noneho hakagira abaza hanga nk'umwe ari aha nimugoroba nabuze uko mvuga kubera amakarito nibagiwe ajyaza yiyita ikindi kizina ntazi ngo niba ari wati noneho numvise bazi na mutabazi yamo yageze naho amuvugisha izina rimwe yavuze irishero yeruye ngo ni Richard yes abo ngabo bakaza hano kutwumvisha ukuntu ngo biriya ngo nukwihesha agaciro ngo nubudasa ariko se jyewe bimbabaza aba bana bacu b'abanyarwanda Imana imfashe kandi Imana izamfashe yumva amasengesho yanjye bazagera igihe cy'iherezo rye batamwemereye kugira ngo abashyire mu bintu byatuma bicana ngo bajyane nawe mu buryo yaba abishakamo kubera ko abadikteta bose bakora ibyo bintu igihe cyose gishize kuva ariko njye naravuze ngo ni uko umuntu abona n'uburyo yabishyiramo ariko ufashe ntuza ze zose igihe yavugaga avuga arahira taking over igihe cya Bizimungu amukorera kudeta ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo yagiyeho mu buryo bwa transitions no so icyo gihe cyose kugeraho noneho by constitution ihindutse agafata naho manda zihindukiye akazigira zirindwi ibyo byose muri icyo gihe igihe yajyaga i Burayi akagenda agashayininga akajya kuri iriya ntuza international stage nibagiye uko yitwa bakunda kujyaho akajyaho akarekicaringa isi yose njye naravugaga nti hari na benshi icyo gihe bazize n'ibyo by the way babona ko ageze igihe ashaka gusiga legacy ku buryo azasiga ikintu u Rwanda ruzibukirwaho kandi akanibukwa ayo mateka akayandika ariko we yari afite gahunda yo gukomeza akagenda agana muri babandi babi basize amateka mabi ari nabyo uriya Richard yavugaga ngo bakamwita ngo hitira come on ubwo se wambwira ute umuntu yogoje akarere muri Congo hakaba habarwa miliyoni 17 hariya hafi 20 babara z'abantu bamaze kwicwa mu karere wagiye Burundi karaba perezida bamaze gukindagurwa ukareba ukajya mu Rwanda ho ntiwavuga byose ibi Abanyarwanda barabimenyereye baravuga ati zabamara nk'uko Ruganzu yavugaga bakabyumva bagakoma amashyi akambuka akajya i Bugande buriya musaza yarabyemeye aravuga ati uyu muntu tugomba kubana nuko ameze ni Pilato niko banamwitaga akajya muri Kenya rimwe mo yigeze kuvuga tarakini ati aho watu ni watugana mbaye Kagame anadataka hapa Kenya
ati mchaguwe kila mnyarwanda mchukue ye atajichaguri aka jamhuri Tanzania hose nuko ubwo ibyo byose ukambwira ngo rero none wageze muri Kongo byo bihinduka ibindi niho uwaje akamwita hitira n'uyu faki second aravuga ati none se nibwo tutamwita hitira atangira kugenda aho agenda akajya gusanga abanyarwanda aho bibereye akaterura akajyana n'aba barusesa bagina abandi bandi ageza ubu ngubu abanyarwanda baratinyana nkaho mbere Kagame atubabariye nk'ubu ngubu tukajya ku mwanya wo kuba twaganira ndabizi Ruganzu wabyemera n'abandi bose babishaka kuganira nawe hatarimo bya bindi uyimushinyaguriye aramutse abikunze yenda avuga yabyemeye agashaka ko tuganira umuntu akamwibutsa ukuntu abanyarwanda bari babayeho cyagihe cye akiri mu buhungiro mu Rwanda nta wajyaga ahantu ngo agende bamuzimanire bamutekere icyayi ngo abanze ajye nako ngo akireba oya oya ngo yumve ari ishusho ya icyo gihe ntabwo ntagiye ntabwo byari bihari ibyo bintu abanyarwanda bageze icyo gihe ubu ngubu kubera Kagame ariko ntabwo abantu bari bigeze bishushanya icyo gihe ari arahari hano n'abandi benshi na metre n'abandi bose barahari we na metre our young brother ariko abari bakuru niko byari bimeze ariko mumbwire ubu ngubu ndamutse ngize ntiyankajya no kwa Ruganzu none ahanga akanze imana iri cyayi gihe tuvugisha ukuri urumva nahita nkinywa se nabanje kwikanga nkavuga ngo ariko se Ruganzu so Kagame yatugiriye neza mwazaga kutuvumba icyayi cyacu ubu tusigaye tukinywera aha urumva ibyo bintu atari ibintu bibabaje aho abantu bagera aho so kumwita hitira no kugera kuri ibi byose ni ibintu utavuga ngo ngo abanyarwanda babivuga ngo barabivuga rwose kubera ko bamwanga cyangwa no nta nubwo ari twari mwise by the way ni kimwe nuko aya mazina yose yagiye aza amenshi gutukana byo biri nibye ntabwo ari iby'abandi n'abandi baramutuka kubera ko ari we wabitangiye niwe yazanye ibintu by'ibifobagane bigarasha noneho yazanye ibipumbafu sinzi yazanye n'ibindi byinshi cyane gutukana perezida utukana rero nawe usanga agaciro ke wagashaka abandi baperezida bashaka amagambo bavuga bakabanza bakayabara kubera ko bazi ko ijambo risohotse rizasiga abantu babateze amatwi kumva perezida icyo avuga ariko abanyarwanda bazi ko kuvuga rwose Kagame agomba kuvuga amagambo akagenda just like that kubera ko ntanuza nta freedom of speech ngo abantu babe babijyaho babikritike babivuge ku ma televiziyo yabo yigenga oya ni televiziyo Rwanda ni radio Rwanda ibindi byose nabyo ni bya FPL so ntawavuga ntawagira ati aravuga uko avuze bikagenda just like that so muri make rero muri ishije dufite yirahira rye n'uburyo yeruye kubijyanye na biriya byo gutekinika akajya abeshya amasezerano nta masezerano yigeze yubahiriza nta n'amasezerano azubahiriza ageze kuri iyi point twarabivuze tubizi tuzi ko nta masezerano arimo biriya barimo gusinya nta masezerano yigeze yubahiriza muyashake umuntu uzabona ahantu Kagame yubahirije amasezerano akayaduha rwose tuzavuga ko nayandi rwose aribo none se faki barashaka kuvuga ko Tshisekedi ahantu ari we uri muri iki kibazo cyo mu karere ni he muhashakisha ni he ubwo se Tshisekedi yigeze atera u Rwanda ngo agiye kuvanayo impunzi z'abanyekongo Kagame afite kandi yagize ingwate hariya Tshisekedi si ufite na right zo kujya ku demandinga Kagame abanyekongo afungiranyiwe atarekura yagize ingwate kuvuga kubwa Mubutu ndakeka niba ntibeshye abo ngabo ni abanyekongo Tshisekedi yagombye kugenda nawe akarwana niba ari ukurwana noneho niba ari kugenda bajya kubavanayo barwana Tshisekedi yagombye gutera u Rwanda nawe akagenda atera nk'uko Kagame atera Kagame we nta right afite zo gutera Kongo ni iye right nkorarwanira ngo abanyarwanda bavuga ikinyarwanda ubwo se ababa mu bindi bihugu azajya kurwana isi yose ayirwanemo so iby'amasezerano ni ibintu bitarimo this time rero kurahira kwe ararahira ikintu kigicupuri kitariho kitakigeze kinabangwa ngo ni amatora
agiye hariya ibyo yavuze byose ngira ngo amwe byashaka kugera ko kwemeza ko hari igicupuri arimo arahirira ariyo mpamvu yanabicuritse kugira ngo bitagaragara ko ari ukurahira kandi koko bitari byo so genda mumba cyane ntabwo waba uri an elected of elected official nurangiza ngo ugire ube wa wategura nabi iriya inauguration itegure muri buriya buryo rero ntabwo yagomba kubitegura sati abandi bavuga bati se washaka ko bisa gute twashaka ko bisa nk'ibyo abandi bitubona mu mahanga mu bihugu byose tubibona ari uniform cyangwa sati list biri close ariko biriya ni ibintu byari biraho kubera ko nawe ubwe buriya hari ikintu cyari kimuri mu cya mbere y'amatora arabizi ku isi yose yabonye atari amatora arabizi kandi abayareba ni abantu benshi bya bindi byo kuvuga ngo uriya niba ari wise noneho ngo ni Richard nariyo shobora ko atari n'iriya amusore ko bagiye navuga gutyo yapfuye gushaka ikizina yanamuha bishobora ko atari na Richard so arega kugira ngo abantu nk'abariya wizere ibyo bavuga ni ibintu bitoroshye so rero warangiza ikintu kitari ikintu cy'ukuri ngo wongere ujye imbere y'abantu ubabeshye ubabwira ibyo uzabakorera kandi batagutoye ni ibintu burya nawe umutima biba bigukomanga rero yababwiye ibyo agomba kubabwira yagomba kubabwira ati jyewe nakoze ibyo nkora kugira ngo nze ngaruka ahangaha ariko gahunda si mwebwe abanyarwanda ni ukujya muri Congo nishakira y'amabuye ndashaka yo FDLR FDLR ni korute FDLR ni kasterite ni FDLR ni noza ni gold ni diamani imbaho ni FDLR FDLR ziriyo FDLR ndazishaka nibyo ashaka yo rero ibindi byo kuvuga Congo ngo abanye Congo ngo bavuga icyarimo rw'ikinyarwanda ni bagiye kurwanirira muri Congo it's useless stupid abazungu babyumva n'abantu babyumva bose baravuga bati hariya wabyishe noneho kuba wanavuze diskuru ushyiramo ko FDLR cyangwa se ibyo warwaniraga iyo FDLR ya mbere noneho byabaye kurwanira abanye Congo bavuga ikinyarwanda ngo babuze uburenganzira bwabo ukaba ari byo ushyira imbere ya inauguration ukabivuga that's really ntabwo ndabona ibintu bimeze kuriya nabonye ibintu byinshi cyane byabereyemo hariya ariko byose byangaragarije ko bitari uko atari wa wundi Kagame wa mbere ariko ari Kagame w'iki gihuzi neza ko isi yose yamwanze kubera ibikorwa bye bibi kubera kugenda ukajya amazi ibiyaga bigari byose ukarenga inyanja nini ukarenga ukajya gushimuta abantu no kubaroga no kugira gute ugafatwa kuri recordings urimo ujya kwica abantu South Africa Karegeya uramwishe ugiye kwica Kayumba Imani ikinza akaboko sese abagenura ateruye urongeye umurekuye bikugoye mu Rwanda nabyo kubera satana ku Rwanda nawe mwice mugiye ni mwica biragenda bite ukarinda ubwo umurekura ngaho nabandi utakagoreka you know ibintu byinshi cyane Kagame amaze gukora n'ibintu nibyo bituma adashobora kuvuga yemye nk'abaperezida bandi so ndabashuhuje Imana ibahe umugisha kandi izabaha intsinzi kubera ko murayikwiriye ni ukuri pe hanyuma ndagira ngo abantu muri aha mwese bo muri Rwanda National Congress mbasuhuze abantu b'abashyitsi cyangwa n'abasangwa n'ubundi nubwo mutari muri Rwanda National Congress mwese mbasuhuze mbashimire ko muba mwaje kugira ngo dushyire hamwe turwanye ikibi hanyuma dushyigikira icyiza ubwo ntatinze rero reka mpite njya ku ijambo ry'umunsi ku murongo w'umunsi kuko mushaka ngo tujyeho tuvugeho tuganireho ibintu byerekeranye n'irahira rya Kagame n'amasezerano ya Rwanda ukuntu ari ibipapuro ukuntu ari byo cyane birana nabyo birisobanuye ariko rero ndagira ngo mpere ko mbese ukuntu Kagame yarahiye ngo yaratsinze 99.18% ndetse binarenze reka tuvuge kubera ko wenda barihuse cyane kugira ngo badatinze abantu kumva uwatsinze
ubwabyo 99 ibintu bitabaho nabyo ibintu by'ibicukuri ni ibintu umuntu wese yumva akavuga ngo yese na matora ariko reka wenda tuvuge ko abanyarwanda bamukunda cyane bagiye kuzicwa niho bazabivuga ngo no kwicwa n'iki umuntu wishwe n'urukundo si nta rukundo bajya babihamaze nta bagiye kuzicwa n'urukundo bakunda uriya muyobozi nuko mvuga ngo buriya se ubundi murari nubwo twabivuzeho ndagira ngo mbisubireho gatoya murari ya matora baravuga ngo yari yatsinze who was he competing with yari ari muri competition nande bamutoraga hamwe nande ninde wari urimo bariya bagabo babiri rwose mana yanjye se buriya we nta n'isoni agira erega buriya hari n'umuntu agira n'isoni nge ndiwe nagira n'isoni kugira ngo bavuge ngo uri gukompitinga na bariya bantu babiri twarebaga ni ibintu biteye isoni ni abantu utakagombye kwishimira kujya muri kompetisiyo nabo ni abantu yakagombye kuvuga ati who are these people anyway urumva ubwo rero ibyo nta nubwo nabitindaho cyane yari muri competition with himself noneho arangije aritsinda arangije ariserebura ngayo nguko hanyuma rero muri mu kurahira kwe nabyo twabivuzeho cyane yarahiraga oya atari mu kurahira kwiyamamaza nibyo nashakaga kuvuga mbere nande mu kwiyamamaza ngaho yazengurutse u Rwanda amara amafaranga y'amataxi y'abanyarwanda amafaranga ya leta amafaranga yakagombye kuzana amazi meza amafaranga yakagombye kuzana umuriro mu byaro amafaranga yakagombye kuzana ngo abantu boroherwe mu bintu bya transport dore ko bisigaye bihenze cyane amafaranga yakagombye kubakira impfubyi n'abapfakazi cyane cyane ko yirwa biririmba ngo bamaze abantu mu Rwanda kandi yarabigizemo uruhare runini cyane ariko yarangiza ababaha imfashanyo akazishyira mu mufuka w'akagura amadege akagura amazu iyo n'ay'abana be n'umuryango we abapfakazi n'impfubyi bakandagara akavuga ngo yarangiza akavuga ngo arimo ariyamamaza kandi yiyamamaza mu bintu bidafite ishingiro niba yari yimitse akigira umwami aratorwa umwami ko yima kugeza atanze urumva ibyo bintu byose ni ibintu byerekana ko ari mu gukora ibintu bidafitiye umunyarwanda akamaro na kamwe hanyuma rero ikindi kintu yajya kugira ngo agize icyo avuga aho kugira ngo avuge icyo akoze mu myaka 30 ishize aho kugira ngo avuge ati nakoze iki nduzi ko numvaga bavuga ngo yubatse ngo za stade amahoro zose muzi amateka yazo ibintu zose yagiye avuga bidafite ishingiro na rugero ariko atangira ajya kuvuga ati aho kugira ngo avuge ba bantu yiyamamazanya nabo ubundi mu mato mu kwiyamamaza ni cyo umuntu avuga ati abantu twiyamamazanya nabo ni kanaka na kanaka nge muzantore kubera ko aba bantu nge nayobora neza kubarusha akavuga impamvu yayobora neza kubarusha ariko twaje kumva tukumva aravuga ati Victoire uriya mama witwa Victoire mu matora wamuzanagamo gute uramushaka hiki urumva yarangiza akavuga ati Victoire tukumva atangiye kuzana n'ibintu byo kuvuga ngo nyuma y'imyaka 30 ya jenoside avuga ngo ubwiyunge bw'abanyarwanda yabugezeho ukumva aratangiye ati Victoire ni umwana w'umujenoside kandi ubwumva ari mu gihugu ayobora ni icyitegererezo cy'abanyarwanda ni icyitegererezo cy'abantu b'abanyarwanda ni icyitegererezo cy'abana bavutse nyuma ya jenoside batabonye n'ibyabaye atangiye kuyobayobya yita Victoire umujenosideri ugukeka ko abo bana barimo kuvukira muri iyi leta ayobora nibamara kuba abantu bakuru bazamera abana bameze gute niba Kagame atangiye kwita umubyeyi nka Victoire ukunda igihugu cye utangira igihugu cye umwopozante akazi ke avuga ati njyewe simpembe na leta ariko ndakorera abanyarwanda reka njye mvuga ibitagenda neza muri leta kugira ngo bajye babikosora noneho twese nk'abanyarwanda tugira amahoro ariko se ndi umuyobozi mukuru w'igihugu wa leta aravuga ati uno ni umwana w'umujenosideri ari nta hantu bishingiye nta hantu abikuye maze mwanjye kumva mukumva nk'umwana muto w'imyaka 17 ngo yishe abantu mu gihugu bw'Ubwongereza ukagira uti ese ibi bintu bisaho bishingiye ese ndimo kuva mu burere mboneragihugu buhabwa n'abana b'abanyarwanda
mumbabarire I might be wrong ariko ibyo byose ni ibintu umuntu agenda yibaza kuko dukwiye kurera abana bacu neza ariko biturutse ibukuru kuvuga uko kwica umugani ngo umwera uturutse ibukuru bucya wakwiriye hose noneho rero ugahita utangazwa n'ukuntu ubwo uwo muntu urimo kwiyamamariza kuyobora leta avuga ikintu nk'icyo akakivuga ku mugore w'icyitegererezo nka Victoire cyangwa abagore bose bo mu nteko ishinga amategeko bagera hafi ku 100% mvuze ko ari hafi ku 100% nubwo atari byo niyarenge ugasanga bose baraciye barumije akabivuga bagakoma amashyi akabivuga bakamukenyerera akabivuga bakamuzenyera akabivuga bakamukomera amashyi is nothing has happened this is not acceptable icyo ni kibazo cyo kuri Victoire Ingabire ubwo niba bivuze kuri Victoire Ingabire reka mbivuge mu mazina yazo niba kuvuga ngo ndese muri in Kagame's mind ndivuze ndimo kuvuga buri yavuga gati uno muntu ubwa umuhutu reka musebye muri ubu buryo ni umwana w'umuhutu ni umuntu noneho atari mu rwego rw'ubuhutu ni umuntu utabyumva kimwe nanjye izo nizo yavuga uwo ari we wese noneho akavuga ati afite imbaraga z'ubwenge akagira n'imbaraga z'abantu arabizi ko Victoire afite she has brains afite ubwenge akagira n'imbaraga z'abantu baba mu gihugu baba no hanze mu gihugu ariko gahita muri icyo kintu cyo kuvuga ko ari umwana w'umujenosidere kugira ngo amukandagire ku mutwe mbese amwice nk'uwishe inkiri ibi bintu ntabwo ari byo mw'abantu mwe muri mu Rwanda rwose ndabizi murababaye ntimufite uruvugiro ariko please niwe niyo wakora akantu ko kuvuga ngo do not clap mwate kukomera amashyi navuga ibintu nk'ibi ahubwo muririre mu mutima ariko ntimukoma amashyi kuko ibi bintu ni ibintu bizajya mu mateka abana banyu bazajya bareba bakavuga bati none se ababyeyi bacu baramukomeraga amashyi burya byari byiza mumenye ko abana banyu bazavuka bafite ubwonko ntabwo bazavuka bafite watermelon ku mutwe murabyumva noneho wenda Victoire Ingabire muveho ariko noneho uzi ko hari undi muntu washatse kwiyamamaza nawe akanga ko yiyamamaza ugaranije Victoire Ingabire nk'umudamu w'umugutukazi hari undi muntu witwa Anne Rwigara ubwo ndavuga umudamu nawe Anne Rwigara n'umwana washatse kwiyamamaza umwana wari umucikacumu umwana nawe wari ufite ubwenge washakiraga icyiza abanyarwanda umwana wari ufite impamvu ashobora kwiyamamaza kandi akayobora neza kuko yanyuze mu bigeragezo ndetse ibigeragezo abanyarwanda bose bibonagamo byari gutuma ari buzayobore ashyira balance mu buzima bw'abanyarwanda akavuga ati ndabizi ko u Rwanda rwagize amateka mabi ndabizi ko hari abantu barenganyijwe igihe kinini ndabizi ko hari akazaza k'umunyarwanda abantu twese dushobora guhuriza hamwe noneho tugakosora ibyabaye ariko ibyamubayeho mwese murabizi yaramufunze arangije kumufunga ariyamamaza murakomeza mumukomera amashyi amufungira umuryango business za family ze zose arazisikrapinga arangije aza kumufunga byose byararangiye abantu babona ko wagira ngo ikibazo cyabaye baramufunze ngo abumwere baramufungura ese ko yabaye umwere hari ndamunike bamuhaye urumva ese ko yabaye umwere familia yabayihaye amahoro no uyu mwibuke ko ari umwana w'umucikacumu w'umututsi kazi yitwa kuvuga ngo arimo kujya kurwanirira abatutsi muri Congo none se ndi budaherewe ku mututsi wo mu Rwanda uwo muri Congo uzamurwanirira kubera impamvu ufite abatutsi baba muri Congo ibi bintu byose mujye mubyibazaho mwumve ko hari umuntu urimo kubakina ubwenge hari umuntu urimo gutuma u Rwanda rutagira amahoro kandi twebwe ubundi hagati yacu kugenda kuba kuba kera kare twagiraga amahoro ubwoko ntabwo bwabaga ikibazo ariko niba niba umuntu arimo kuvuga ati njyewe uyu mututsi mu Rwanda arimo ngiye kumufunga mufungira ubusa umuntu nka Kizito ngiye kumwica ngende n'amuhanze mbuze n'umuryango we kumureba urumva abantu bose umuntu nka Karegeya ngende munyige hanyuma abantu bategetse gukoma amashyi bavuga ko uwo muntu yari akwiye gupfa ibyo bintu mubyibazaho nk'abatutsi muvuge ngo harya ngo turimo kohereza abana bacu muri Congo kujya kurwanira ubwoko bw'abatutsi none se kuki tukarwanira ubwoko bw'abatutsi bo mu Rwanda okay what is the priority actually
urumva icyo ngicyo nje nzo kintu cyaka kugira ngo murikizeho kuri muri ibyo bintu zo kuvuga ngo umuntu yari yamamaje yamamaza guko azaba hasekirite ariko kajya avuga ibintu zo muri Kongo kubuza kujya kurwanira abatutsi none rero muri ya Kongo ngo nibaye nkusubira nyuma ko navuze ngo umuhutu kazi mvuga umututsi kazi ariko nsubira muri ya Kongo hajya kurwanira muri aya matora ngo turimo kwivugira ibintu zo muri Kongo zo mu Rwanda twabireke ngo ugiye kurwanira abantu b'abanyarwanda baba muri Kongo none se kuvuga ngo urimo kujya guhiga abantu bo muri FDLR turabizi koko genocide yarabaye y'abatutsi ndetse no kuvuga byinshi cyane ngo genocide y'abatutsi yarabaye turabizi ugiye guhiga abantu bo muri FDLR ariko se umuntu wese uri muri Kongo w'umuhutu yishe abatutsi none se ugenda ukabasanga muri izo nkambi barimo mu mashyamba bose ukabica urabishe ndetse ubwo ni ukuvuga ngo ni justice iyo justice ni justice nyabaki ingenzi kicereye ku mwana warayavutse n'uri mu nda iki kimukecuru n'umusaza ubwo iyo ni justice koko yo kuvuga ngo kubera ko abantu bisha abatutsi justice igomba kujya mu rukiko abantu bakaburana abantu bagakatirwa none iyo katiwe aga saving a sentence ibyo bintu cyo kujya guhiga abantu muri Congo ntabwo ari byo it is not acceptable n'abanyarwanda mwe munyamutekereza umuntu mushyigikira ibyo bintu arimo gukora abuzukuru n'abuzukuruza banyu bazabibaryoza bazabaninga bazabasteka ntabwo bazabashima ha simbi ninjye nyemara igihe kinini cyane mumbwire kugira ngo ndekeraho turacyaguteza amatwi yego murakoze cyane noneho rero yarangiza muri ayo nuko kwiyamamaza ke akavuga umuntu witwa ngo kisekeje ariko se kuri kwiyamamariza igihugu cyitwa u Rwanda uyu kiseke duramuvuga mu gihugu cyita amatora yawe yo mu Rwanda n'umwopoza wawe n'umunyarwanda niki cyawe ku buryo mu matora aho kuvuga ngo aho kugira ngo uvuge ngo abanyarwanda nabazanye ibiki abanyarwanda nabagejeje kuri iki ndimo guteganya ngo bya bindi bitagenze neza nzabigeraho muri iyi manda ikurikiyeho urimo kuvuga kisekeje uramushakaho iki uyu kiseke durimo kuvuga abindi gihugu cye baramukunda aho biri 99 uvuga bo mu gihugu cye bamukunda 99 mu gihe wowe mu gihugu cyawe bagukunda bya rimwe ku ijana risigaye kuri kisekeje ubwo rero mwabantu mwe mushyigikira uyu muntu mukomeze mwumve ibyo ababeyemo icyo gihugu cyanyu mu bitekerezo bye ntabwo arimo ari mu bitekerezo bya Congo arimo gukompitinga na Tshisekedi kubera iki kubera ya mabuye y'agaciro yo muri Congo mu Rwanda nta kintu kirimo hariya n'ahatuye ariko we arashaka kwiyoborera Congo kuko Congo niyo imugaburira niyo imuhesheje izina hanyuma noneho muze kumva ngo ukuntu abavuga nabi Kongo ariko namwe nimumbwi urwo Rwanda rwacu twese dukunda twese twavukiyemo urabona ko miliyoni y'abantu yarapfuye muri genocide yakorewe abatutsi murebe induru zavuze murebe induru twavugije murebe induru tukivuza murebe amarira tukirira ubu abaye harapfuye miliyoni hari umuntu waje kuvuga mu bantu bavuze aravuga ngo muri Kongo hashobora kuba harapfuye nka miliyoni 12 can you imagine ni miliyoni zinaruka abantu bari mu Rwanda ni ukuvuga ko u Rwanda twese tuba twarashize u Rwanda rwarabaye famu y'abanyekongo cyangwa y'abaganda urumva ubaye wararokotse ukajya wenda nk'iburayi cyangwa ukajya hanze ukumva ngo u Rwanda kera rwabagamo abanyarwanda ngo rwabagamo abahutu rwabagamo abatutsi rwabagamo n'abatwa ngo ariko ubu ngo rwahindutse urwuri rw'inka how will you see ni ukuvuga ngo iriya Kongo bishinze izo miliyoni 17 Tshisekedi ni koko ntabwo afite uburenganzira bwo kurira no gusakuza no gukompureyininga no kurega ari wowe wabigenza gute abo banyakongo ntabwo bafite uburenganzira bwo kugira ngo baturakarire ari wowe wabigenza gute urumva none se niba bicaye bakoma amashyi nkuko abanyarwanda bakomera kagama amashyi ubwo koko Tshisekedi ahagurutse akavuga ati Kagame it is the Hitler of whatever of Africa of East Africa nukuvuga ngo ikosa yabakoze ni irihe hejuru yo gupfusha miliyoni 17 z'abantu ni irihe koko kosa yabakoze abanyakongo barakaye ntabwo bafite uburenganzira ko tumaze imyaka 30 turakaye muzi byabereye iwacu kandi abarokotse ari benshi ubwo rero ni ukuvuga ngo Kagame we noneho ejo bundi reka mitensi njya noneho muri iki gihe cyo kurahira murabizi ko mu kurahira mwese mwarabirebye
ariko muzi ko byamwanze munda arongera ati apa ubwo ntabwo ndivuga mu magambo yaguze ariko yabaye nk'ubikomoza hati nibaza kuri byo nshaka nibadakora icyo nshaka imishyikirano ya Rwanda nta kizageraho cyangwa se imishyikirano yari yose nta kizageraho come on ubwo se atavuze ni iki icyo atavuze ni iki none muragira ngo Kongo ikomeze irebere none se muragira ngo abo banyaburayi bo iyo babyumvise ntacyo bumvamo niba yabushyigikiye umuntu niyo wabushyigikiye umuntu you expect this person to be clever ibaze nk'ibyo bintu abavuze koko muri inauguration urumva noneho rero ni ukuri ntakomeje gutinda cyane ni ukuvuga ngo mwavuze ngo amashyikirano ya Rwanda ngo ni ibipapuro niba njye mbabwije ukuri niba imishyikirano ya Arusha yarahindutse ibipapuro niba itarakoze imishyikirano ya Arusha muzi ko ibintu byose byagenze perfect until uwo nakwita njye nk'umwanzi w'u Rwanda abarashe indege njye namwita umwanzi w'u Rwanda kuko niba waratumye iriya jenoside imera kuriya yameze kubera ko warashe indege wari ubizi ko ariko bizagenda njye personally nakwita umwanzi w'u Rwanda iyo mishyikirano yari ntako batari bagize abagabo b'abanyabwenge bateranye n'abaperezida n'iki ibintu byose babishyira ku murongo urangije urasinga ndege wari uzi what will happen urumva niba iriya bitarakoze Rwanda imishyikirano ya Rwanda nibashaka batahe bagikurengera abaturage babo kubera ko nabo ntacyo bazageraho murakoze cyane Imana ibahumugishe urakoze iryo zina rya Monica wenda ndiba nari kwambura cyangwa nakongeraho irindi ryanda baga kuko u Rwanda Kagame nk'uko yabivuze abagabo bahari n'abafobaganye n'abakandika bameze nk'imineke niba ari nk'imineke niba ari nk'ibiki ntazi ariko mu by'ukuri amagambo uvuze ni amagambo yo guhumuriza ni amagambo yo kwibutsa abanyarwanda ibyiza byinshi twari dutegereje muri cya gihe n'ubu ngubu kandi tukaba tukibitegereje tubyifuza ko uyu mutindi umeze gutyo ugiye kutumara yagenda rero nkaba ngushimiye cyane Imana igira neza izaguha amahoro rero nkaba nsaba ntabatindiye epimaki hari umugabo njya nkunda ahangaha ndagusaba wasabye kare ariko hari umugabo muhinda yabukuru hi turi mu ha rwose manyota abantu bara hari umugabo witwa yari manyota ariko hari undi mugabo witwa Mushambo hano niwe nari nabonye manyota ngo byari byose niba ubyemeye ubwo na manyota mukurikire ariko Andrew Mushambo nagusabaga ngo uzamuke ugire ikintu watubwira urakoze ya murakoze cyane ku kiganiro cyiza mufite twaje gutarama natwe gutaramira abaturanyi bacu b'abanyarwanda turimo twumva ibyo muganira ariko byabaye ngombwa wenda natwe ngo dutangemo ka contribution kacu k'ibitekerezo nk'uko tubibona bo nababajwe n'ijambo ryakomejwe rivugwa ngo Perezida Kagame ngo yarahiriye kuyobora abanyarwanda ahubwo iyo muvuga ngo yarahiriye kuyobya abanyarwanda izo numva byari kuvugika urutuko mubivuga ngo yarahiriye kuyobora abanyarwanda njye ntekereza kuko ari ukubayobya kuvuga ngo igihugu nk'u Rwanda kirimo miliyoni cumi na zingahe umuntu kuva mu bihumbi bibiri akiyoboye umwana akavuka akaba ari umugabo nawe woyobora igihugu ijambo kuvuga ngo arimo ararahirira kuyobora abanyarwanda sibyo kuko ararahirira kuyobya abanyarwanda ibyo atabagejejeho muri iyi myaka yose 24 yari abayoboye iyi y'ubusaza yiwe n'ubishare wabivuze ko ashaje ntabwo ari yagiye kugeza abanyarwanda icyo atabagejejeho mu myaka yari akomeye ari nacyo tugenda tuvuga ngo nta matora yabaye iyo tugendeye ku bindi bihugu byose by'ibituranyi
n'u Rwanda ufatiye kuri Congo amatora aheruka mwumvaga Martin Fayulu mukumva Moise Katumbi mukumva ya Felix Tshisekedi buri muntu wese akibaza ngo ese aya matora azatsinda nde hagati y'aba bagabo hariho bakandida majene abantu bagumvaga ngo nareba n'abantu kuntu babakiriye n'amagambo bavuga bashize manga n'uburyo bavuga kuko perezida wa ruhari ntacyo yakoze bo bakavuga ibyo n'abatutsi bo mu Rwanda ntampuhu abagirira abacitse ku icumu yari bamariye ufashe bakizito muhigo ababyeyi babo bishwe na genocide ibo ngo batsimbuka icumu rya genocide bagwa kujya Kagame utaragiye impuhe ba Rwigara bamufashije mu ishyamba azaja kugirira impuhe manyota w'umunyekongo ataza atarabona utagize icyo yamufashe utaragira uyu mpuhe Patrick Karegeya babanye akaba muwe agakorana imirimo tamugirira impuhe izo mpuhe azaja kuzigirira manyota ataza atarabona rero ziriya nizampuwe baza bavuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi ngo bashaka kumurya mwumve ko atari impuwe yagiriye abo batutsi bo muri Congo ahubwo ashaka kubarya ziriya ni turufu yiwe yatangiye muri 1996 ari FDL interahamwe ngo buce baricara bonyine ati interahamwe zarashize ntizigifite n'imbaraga zo ibyo aba abesha amahanga ntiyo bitubesha kuko turabizi iwacu twasenyewe na Mai Mai dusenyegwa na Red Tabara ibyo nibyo byisha abantu ibyo nibyo byanyaza imitungo ibyo nibyo byatwitsa amazu izo Red Tabara edikota yazo iba mu Rwanda nibo bo batreninze nibo bahaye ibikoresho izo Mai Mai ni uzi treninga ni uzi ibikoresho rero sinzi ukuntu nimba ari ubusaza ashobora kuvuga ibintu akabivuga uko bitari wenda abantu bakaba babigorora akaba yarashaka kuvuga kuko kuba bamuhaye iyi myaka itanu agiye kurangiza abatutsi bari muri Congo akabamaraho iryo wenda nimba ariko yashakaga kuvuga ntaba ariko abivuga aho nubyumva nayo byo kubaho ngo agiye kubarengera ibyo azagenda bibeshya abazungu mugani wiwe kuko azi ko aribo bazababeshwa nawe babivuze ko bazababesha abazungu azagenda bibabesha ariko twebwe ntabwo iyo bitubeshe nsozereze kuri aka kantu mbwira abavandimwe b'abanyarwanda murabona muri Kenya ariho iriya manifestation yagenzi yatangiye ariko niyo abanyakenya bonyine ntekereza ko batanafite na support yo hanze iyo ariyo yose ariko abanyarwanda mufite amahirwe kuko mufite support y'abaturanyi banyu ku buryo icyo mwotangiza cyose kugira ngo mwibohore kuri iriya ngo ya buriya butegetsi mwobona support ihagije mwobona support ya Congo mwaranabibonye umuntu ibihugu bine bituranye n'u Rwanda bizungurutse u Rwanda Burundi perezida wayo ntiyari yaje mu irahira ryiwe Uganda perezida waho ntiyari yaje abandi ba perezidante wa Tanzania yari yaje sinzi abakurikiranye bakareba ari wari waje uyu wa Tanzania yarabonetse urumva umwe mu ba perezida bane bazungurutse u Rwanda ico ni kigaragaza imibanire yiwe n'ibindi bihugu mwibuka Scovia aganira na mukuru arinda amubwira ati murasa n'abari ko bazunguruka rompwe mubitangiriye muri Tanzania umuriro uratse bigeze mu Bugande ivumbi riratumutse mu gishanga muri Congo mukiri muri hani muni biba birapfuye induri kivuga muri Congo biba bigeze ibundi mwango ibi bihugu byose ko ari bine bizengurutse u Rwanda bifatikanyije n'abanyarwanda umuruho baterwa n'uriya mu perezida wayo
rero icyo nagira umvuge nuko mwebwe mufite amahirwe arutwa yagenzi uburyo muhagurutse abanyekongo turi ready kubasupportinga abarundi bari ready kubasupportinga abatanzania bari ready kubasupportinga abagande bari ready kubasupportinga bitewe nuko buriya butegetsi babuhaze gabananije gabishye sozereze ku ijambo bivugiye bo bonyine James Kabarebe baravuga ati akarere twarakayogoje twagateyemo akajagari kandi gusa abantu iyo batangiye gusaza burya abasaza ni beza wavuze umuhanga wavuze ngo iyaba abasore batoza nari nsozereje ku ijambo General James Kabarebe yavuze ati akarere barakayogoje bagateye akajagari nari mbivuze kuko we nimba ari ubusaza sinzi impamvu ituma avuga ukuri kuko yakuvugaga kera aka gatsiko kayogoje akarere kandi ndashima kuko ibihugu byose batejemo akajagari bizi ko batatewe akajagari n'abanyarwanda bizi ko batewe akajagari na gatsiko rero nimwe mufati ya mbere iwacu baza bacu mugandi bakavuga ngo ubabaye ni ubandurume nimwebwe mubabaye cyane kuturusha kandi turumva ubabare bwayo ahananiza twebwe turi kure akaduhungabanya akadutera akatwica mwe muturanye nawe bimeze gute turabyumva cyane ariko icyo tubizeza nuko ibi bihugu byose ko ari bine bibaturaniye abaturage ndetse n'abayobozi benshi muri bo babasupportinga kugira ngo muhaguruke mukore muri iriya ngoyi u Rwanda rubi igihugu nk'ibindi bihugu kuko n'ibyo bihugu byose byamaze kubona akarengana abanyarwanda urakoze cyane Manyota urakoze kandi guhumuriza abanyarwanda ukatumenyesha ko ibibaho mwamenye ubitera ko atari twebwe abanyarwanda ko twebwe turabavandimwe banyu kandi tubifuriza ibyiza kandi ukaba unaduhumuriza ko turi kumwe icyo twakora cyangwa twagerageza namwe madufata mu mugongo Imana ibiguhere umugisha kandi ibyumvishe n'abandi baturanyi ko nta kibi tubifuriza ko ntako tutagize kugira ngo twifuzize abavandimwe bacu tubane amahoro kuko n'abavandimwe tunavuga rumwe urakoze cyane rero Mushambo ndabona wazamutse ikaze ijambo ni ryawe murakoze nanjye ndabashimiye ndashimira Ruganzu n'abandi bose bagize uruhare rukomeye mu gutegura space ndashimira kandi n'abandi bose bagize uruhare batanze ibitekerezo byiza cyane aho tugeze ahangaha so niba munyumva mumbwire nkomeze ndakumva neza uri kwiye urakoze cyane ntabwo ndi bugaruke kubyo abandi bavuze ni byiza gusa ndashaka gukora comment kuri speech ya Kagame mu ruri ya muhango we wo kurahira muri ya Kagame yewe hari ikintu mukundira Kagame no mutari pfana harabo tuzi babatari pfana ahubwo nabo bazamushyire ku list yabo batari pfana Kagame ikintu afite ku mutima kimuhangayikishije ntabwo agihisha arakivuga agishyiraho ngaho ntabwo agihisha rwose kandi yigezewe no kubivugana mu nshuro nyinshi ntabwo ari abanyapolitike burya hari abanyapolitike bagira language iri diplomatic iri mu bintu bya diplomacy ku buryo ikintu avuze ushobora gushaka kugikorera analysis bikakugora ariko Kagame we ntabwo ari ko ateye iyo ashaka gutera Kongo arabivuga ati ndatera kandi ndajyayo iyo ashaka gukora iki niki niyo kwaba rugupfa k'umuntu arabivuga ntabwo abikorera diplomacy no muri speech ye rero kuba muri speech ye muri uriya munsi wo kurahira yarahaye umwanya munini ikibazo kiri muri Eastern Congo hari icyo byerekana gikomeye cyane birerekana ko muri agenda ye mu bintu bimuhangayikishije muri iki gihe mu bintu bimutera pressure muri iki gihe mu bintu bimubuza amahoro biri kuri table ye ari Eastern Congo ari ikibazo cyo muri Eastern Congo
muri ya speech yavuze je nakuyemo ibintu bitatu bikomeye ndagira ngo mbivuge icyambere nuko bigaragara ko hariho nawe a feeling yumva pressure ya mahanga pressure ya international community pressure yabiriya bihugu bikomeye nkuko yabivuze yavuze ngo amahoro muri Eastern Congo ntashobora kuzanwa n'abantu abaribo bose cyangwa ibihugu ibyo byo byose nubwo byaba bikomeye nuko byaba bikomeye kose nawe aziko hari ibihugu bikomeye bimuri kugakanu icyo nicyo cyambere pressure kandi twarabibonye nk'abanyarwanda pressure irakora hariho umuminista yigeze kugira wa Foreign Affairs wasimbuwe n'uriho ubu ngubu yigeze kuvuga mu Rwanda nta pressure ikora mu gihe cya Rusesa bagina avuga ngo inkiko ngo zafashe icyemezo kigomba kubahirizwa byanze bikunze ngo abashaka bazakora icyo bashaka ariko nyuma yaho byagaragaye ko ibyo avuga atari byo ko pressure ikora kandi uwo muminista aho Rusesa bagina bamufunguriye kubera pressure nta n'ikintu yigeze avuga yahise aceceka urumva ikigaragara rero nuko pressure yarahari kandi pressure irakora ikindi cya kabiri nabonyemo muri iriya speech ye hariho igisubizo yatanze cy'ibibazo abantu bibazaga kubera minister wa Foreign Affairs we igihe ava Rwanda yakoze ibiganiro byinshi ashaka kuvuguruza ibyo ukuri ashaka kwemeza ko ceasefire iri hagati ya M23 na DR Congo ahubwo ko uwe yagiye nko gusayiningira M23 ariko ibyo Kagame yavuze bigaragaza neza ko ikibazo ceasefire cyangwa ikibazo nyamukuru kiri hagati y'u Rwanda na Congo ibyo minister we wa Foreign Affairs yirukamo avuga tweetinga agira gute sinzi ahubwo Kagame akwiye kujya kumugaragara akamubwira ati wizijisha abantu babwire uko kuri kumeze ko duhanganye na Congo ko ariko bimeze kandi uko turi determined gukomeza ikindi cya gatatu nabonyemo nuko iyi ceasefire nkuko title y'iyi topic bivuga ari ibipapuro ahubwo rugamba rugiye guhindura isura urugamba rw'amasasu rugiye gukomeza rugiye kuba rubi muri iyi yanabivuze muri mu gihe cyo kurahirira iyitamu y'imyaka itanu iri imbere yo mu buyobozi ariko mu by'ukuri aho kugira ngo muri speech ye tubonemo list y'ibyo azakorera abanyarwanda muri iyi myaka itanu ikintu dukwiye kubonamo ni kimuhangayikishije ni urugamba muri Eastern DR Congo ikibazo kirimo ni ikihe rero niba koko ikihangayikishije muri iyi myaka itanu ari urugamba muri Eastern DR Congo uru rugamba azarutsinda buriya urugamba rwo muri DR Congo rwo muri Eastern Congo rufite front lines nyinshi ariko wenda reka mvuge inkeya hari urugamba rw'amasasu kuva igihe RDF na M23 batangiriye biriya n'igihe ingabo z'u Rwanda zinjiriye muri Congo biragaragara ko batazarutsinda kuko ibintu byarahindutse uko intambara yari imeze muri 1996-97 igihe u Rwanda n'abari barushyigikiye batera Congo bagakuraho batera Zaire bagakuraho Mobutu nuko ubu ngubu ibintu bimeze ibintu byarahindutse cyane ahubwo ngira ngo hari abatarabimenye hari abasigaye bameze nk'ururondwe rwari n'ingururondwe rusigara ku ruhu kandi inka yariwe kera hari nanone urugamba rwa diplomasi urugamba rwa diplomasi ikimaze kugaragarira buri wese urugamba rwa diplomasi u Rwanda rwararutsinzwe ahariho hose niyo wajya ku New York niyo wajya muri African Union niyo wajya muri aho wajya hariho hose aharya wajya hose muri diplomasi at international level
urugamba rwa diplomasi rwazamuye Kongo rumanura u Rwanda hasi cyane. Icya kabiri, isori cya gatatu ni urugamba rwa media. Urugamba rwa media hari ikintu kibi rwagaragaje. Buriya hari abajya bavuga imvugo ivuga ngo uko inkende igenda yurira igiti niko igenda igaragaza ubwambure bwayo. Media hari andi mateka arimo yiyandika ku Rwanda, kuri politike y'u Rwanda, ku miyoborere y'u Rwanda muri imyaka 30 tumaze, kukuri kw'amateka yanditswe uko abanyarwanda batabishaka ahubwo kwandikwa uko ubutegetsi bubishaka. Hari ukuri kumaze kugaragara kubera media kandi na cyane cyane kubera iyi ntambara ya DR Congo. Urundi rugamba ni urugamba rufite factors ziri internal na external. Internal factors sinzi ukuntu nabivuga mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko icyo nshatse kuvuga ni iki ngiki. Uru rugamba ruragaragaza ko hariho ibibazo bigenda bigaragara imbere mu gihugu bifite aho bishamikiye n'iyi ntambara, hanyuma hakaba n'ibibazo bigenda bigaragara cyangwa n'urugamba rugenda rugaragara hanze y'u Rwanda, nk'abanyarwanda, community y'abanyarwanda iri hanze. Ibingibi nk'iyi space nayo n'urugamba, abantu babandika mu matangazamakuru, abantu bajya mu conferences bakagira ibitekerezo bagaragaza uko u Rwanda ruhagaze, uko Kongo ihagaze, uko intambara ya Kongo imeze, ukuri kurimo uko ariko gutandukanye n'ukuri kwandikwa n'ubuyobozi buriho, narwo ni urugamba rwarwo. Kandi urwo rugamba ikigaragara ni uko u Rwanda narwo rurimo rurutsindwa, kandi rurutsindwa cyane. Nawe ikintu twakwitega rero muri ingaruka twakwitega ni izihe muri ibyo byose no mu bijyanye n'iki kintu cyo kubona ko iyi myaka itanu iri imbere itareba iterambere ry'abanyarwanda, itareba inyungu z'abanyarwanda, ahubwo ireba gushotorana no kurwana. Ingaruka twakwitegamo ni izihe? Buriya abanyarwanda hari abanyarwanda bagira ikibazo gikomeye, hari abanyarwanda bareba ibibazo by'u Rwanda, bahanganira mu bibazo by'u Rwanda, bakabifata nk'uko abantu bafata abantu bafana gufana nk'abafana umupira, nk'uko wafana Man U na Arsenal, nk'uko wafana El Clasico ya Real Madrid na Barcelona. Kandi mu by'ukuri ibi ni ibibazo bireba feature y'abanyarwanda, ni ibibazo bireba destiny y'igihugu. Iyo hari umunyarwanda ufasha ibyo ngibyo kuri iyo level yo kubigira nk'umukino, kandi bireba gupfa no gukira kw'abanyarwanda, biva bireba ejo hazaza h'abanyarwanda, urareba ugasanga hari abanyarwanda bamwe sinzi environment barimo, sinzi inyungu babitegerejemo, urareba ko turacyafite ikibazo cyo kwigisha, cyo kumvisha abanyarwanda ko destiny yabo, igihugu cyacu kiri mu ntoki zacu, ntabwo kiri mu ntoki z'abanyamahanga. Ibyo ingaruka zizaba ni twebwe zizajya ku mutwe. Ntabwo rero abanyarwanda bari bakwiye kugera gute, ntabwo bari bakwiye gukinira muri ibi bintu. Nawe ibintu nibikomeza gutya rero, abantu hakagira abakomeza kubireba nk'umukino, bakajya inyuma y'umuntu bagafana ako atera Kongo bakabyogeza bakabisingiza bakagira gute, aba bantu bazadushyira mu kaga, bazashyira abanyarwanda mu kaga, bazashyira u Rwanda mu kaga, bazashyira u Rwanda mu rwobo. Kuzarukura muri urwo rwobo bizagora abanyarwanda, ntabwo bizagora abanyamahanga. Hariho umuvandimwe amaze kubivuga w'umunyekongo, nibagiwe amazina ye, ariko biragaragara ko Manyota yitwa Manyota. Thank you so much. Yitwa Manyota, ndamukunda cyane, nkunda no kumukurikira. Biragaragara ko abanyamahanga nka Manyota, abanyamahanga nk'abarundi nk'uko yabivugaga, abanyamahanga mu bihugu duturanye cyangwa mu bihugu bya kure, barimo barareba ko u Rwanda aho rurimo rugana ari habye.
barimo barareba ko ngo abanyarwanda baramutse bagahaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo bagaharanira ko ibintu bishobora guhinduka bagaharanira kuvuguruza umugambi mubi wo gushyira u Rwanda mu rugobo bagaharanira kuvuguruza ibintu bya gashoza ntambara no kurwana no ku gutera umutekano muke mu karere babona support. Now icyo twikwiye kwibaza rero ni iki abanyarwanda bari hehe abanyarwanda turi hehe abanyarwanda turakora iki abanyarwanda dukwiye gukora iki abanyarwanda igihe nikiragera cyangwa igihe cyarageza but according to me this is the right time to stand up and to fight against oppression against the dictatorial regime naho ngo nshaka gusozereza ndashimira buri muntu wese ndashimira abatanze ibitekerezo bose kuko iki kintu ni ikintu dukwiye gushyira mu ntoki zacu ni ikintu giye gikwiye gushyira kujya ku bitugu byacu nibita bibyo ngibyo u Rwanda kuzarukura aho bazarushyira bizagorana cyane murakoze urakoze cyane mushambo ntago nabo n'uburyo ngushimira nuko ngo utirinjije amarenga mari binonko sibye ko rimwe na rimwe ntago njya nkunda kurenganya abanyarwanda na nyirubwite ahawe yabatsindagiye nashimiraga mushambo ku magambo meza kandi simangira ibyo mushambo yavugaga ko nyirubwite we yivugiye ko abanyarwanda ahantu yabagejeje yamaze kubagira ibikobagane azabaganisha hashaka ariko abafite kwigobotora cyangwa kuba bagobotora abandi kuri giye nkaba mbakangurira kugira ngo twirwaneho hakiri kare tutarasubiraho twavuye muri rwa rwobo twari twagiyemo none tutazajya muri runini kurusha noneho rero tukiri aho ngaho ndagushimiye cyane mushambo kandi ndagumya gushimira mwese abagumya kurwanirira amahoro epimake ndagushimira nawe ko watanze ya bukuru ariko noneho igihe cyawe cyari kigeze ijambo ni ryawe urakoze urakoze cyane Ruganzu ntago ndi butinde kuberako ibyo nashakaga kuvuga mwese nshimira babanje kuvuga yaba manyota yaba wowe Ruganzu yaba Monica Rusagara wakoze introduction yewe na George mwese ibintu byanjye byose mwabivuze ariko nagira ngo icyo navuga ntange defi ku muntu wari we wese yumva ari intore ntoragura mayogi yumva ari inyuma yuyu mwanzi w'u Rwanda ari we Kagame iyi manda arahiriye n'iy'imyaka itanu nagira ngo rwose ntange defi hazagira umuntu uza kunyereka impamvu Kagame y'imyaka itanu yayirangiza na indikateri zose ziri mu kuboneka Andrew rwose analiza zawe ndazikunda cyane kandi nka ahubwo no kuzamaka aga telefone kawe kugira ngo tuzajye tuganira unyenshipire manyota we ngira ngo ari kure cyane sinzi niba namubona ni narare Ruganzu we turavugana n'abandi turavugana rwose analize mwatanze nazikunze kandi ndanazemera ariko akantu nje kongeraho nako ngako manyota yavuze ati nimwirwa muvuga ko Kagame yarahiriye kuyobora abanyarwanda ati yarahiriye kuyobya abanyarwanda manyota nagira ngo nkubwire ngira ngo wenda nuko uri umunyekongo kuyobya abanyarwanda yaratuyobeje hashize imyaka mirongo itatu ubu ahubwo ejo bundi yarahiriye kuroha abanyarwanda ntago ari ukuyobora ntago ari ukuyobya ubu ni ukuroha kubera ko ibyo yavuze byose arahirira ku avuga ibintu bitari igihugu cye avuga Kongo kandi bigaragara ko ari ubwiyahuzi ni ukuroha abanyarwanda nta kindi ni ukuroha u Rwanda abanyarwanda rero bakaba biteguye kurohama cyangwa bitegure kugira icyo bakora kugira ngo urwo Rwanda rutiriho turuvaho ngaho ibi bintu tubivuze inshuro nyinshi niba ndongera mbisubira mu byo mwavuze byose ariko nihuta intore iri aha ngaha cyangwa undi muntu wese waba yumva Kagame ashobora kuzarangiza iyi manda y'imyaka itanu ambwira impamvu abazungu ibihugu bitanu by'ibihangange biri muri Conseil de Securite ibihugu permanent le USA Angleterre donc UK France
Nyashine na Rusi bose batoye umwanzuro yuko Munisco igomba gufasha Sami RDC gukubita ingabo za Kagame zikazivana muri Kongo. Ese bumva ari umukino cyangwa ese yabakubise ku gatima bibuka umutanzania uyoboye zirangabo n'umusafa Afrika bavuga bati nitumara gukubita uyu mwanzi tuzabazatwereka undi mwanzi wo gukubita bumva bikinira cyangwa iyo babonye Kagame nta bazungu yabonye aribo bamufashije aribo bamugize aribo bamanitse imbwa mu giti iyo mbwa mu giti itashoboraga kwigezayo Kagame kica gakiza akaba umusitari muri Afrika sinakubwira abajya gushakira za adresse abagira gute yabaye wa mumotari cyangwa umunyonzi ugenda akaganira n'abatwara amakamyo abanyonzi bagenzi bakabihorera rwose sinakubwira kireri rirashya weekend zose muri Amerika none nta munyamerika waje na ambasade ntiyaje na ambasaderi ntiyaje nta mu Fransa waje kandi arimo kubakorera arimo gukukama se y'inka zabo muri Mozambique na Centrafrica namwongereza waje nigiye bari bamaze batecetse badashobora kuvuga ku Rwanda ejo bundi baratoye bati mukubita inyana z'imbwa baratoye wantorewe wantoragura amayogi we urahera yovuga ko koko Kagame nabura support y'aba bantu batigeze bamuha felicitation congratulations zuko ngo yatowe nta mpamvu bari kuzimuha kubera ko ni manda ya kane dotro ushobora kumara mande nye nka Museveni ariko ukareka Chaguranyi akiyamamaza we ni manda ya kane 99 n'ibice ku ijana kandi yabujije abandi kwiyamamaza azana oh Monica yavuze ati ni igisebo gikomeye cyane ntoragura amayogi iyo ubonye umuntu amaze imyaka mirongo umujenerali amaze imyaka 30 ayoboye igihugu akumva umuntu yahangana nawe ari impaye imana koko urumva koko Kagame ashobora kuzamara iyi myaka itanu yindi arahiriye iyo ubonye nta muturanyi nkuko wabivuze mushambo wabivuze manyota nta muturanyi numwe waje uretse umupfasoni wagize isoni nyine akapfa isoni akaza kureba wa Tanzania uriya mu president wa Tanzania w'ikinyabupfura cyinshi abandi bakaba nta baje koko mwumva muri safe iyo mwumvisha amagambo ndayishimiye adeclara kandi avec raison afite impamvu zo kuyadeclara kubera ko uko Kagame yashatse gutobanga igihugu cye ibibi yabifurije kuva gihe ki biragaragara iyo mwumvisha amagambo kiseke davuga muzi neza ko bafite zahabu ya mbere bafite koruta bafite ibiki byose bemeye guhanantura ibiciro byabo bakabishyira ku biciro bya Kagame aho yagurishaga yibye abantu bose baraturunye baravuga bati turajya kugura ibigurano kubera iki ubu ngubu barimo kubigura kwa nyirabyo niyo mpamvu nizi conseil de sécurité zashoboye gufata iyo myanzuro niyo mpamvu rwose iyo muri mu kuvuga gutyo ko Kagame yarahiye agiye kubayobora abenshi bamwigiza nkana ariko we ni ukwiyahura nibyo none yarahira akavuga ko niyo yaba ari Amerika niyo yaba ari Ubufaransa niyo bya bihugu bitanu byose n'abandi bose niyo bakwishyira hamwe ntago amahoro azaboneka igihe cyose we batamuhaye ibyo ashaka njyewe buriya ntago numvishe ko yavugaga ati igihe cyose kisekedi yimye bari abantu uburenganzira oya yavugaga igihe cyose mutampaye ibyo nshaka ngo nkomeze ni vodovi narindiho igihe cyose mutampaye ubwo butare mutampaye izo za zahabu njyewe nzakomeza ntera y'akavuyo niki se niki nanyiramana bazamugeze nkuko bagenje abandi ibyo rwose rifo kabyitegura ko yumva ibingibi bikangisha arimo kugaragaza mu kwiyamamaza bambe mu kurahira ni nka bya bindi yagaragaje ku bwa Rusesa bagina ati keretse n'ibizanira intwaro abo banyamerika nibwo bazamujya none se kwa murekuye none ngo nta uzazana ayo mahoro bazarekura Kongo ikurekuriza ibisazi ifite ibirasi ihagaze ikinshasa bize bigwa i Kigali abaturage babure uburi aho bashyira uburi cyihemba abantu nta sasu nari mwukora nta n'igikwasa ukora nta kintu u Rwanda rukora na SF Tanzania nifunga umupaka ibyo bintu byawe bizanyura hehe
uzabigura iki udafite amabuye ya Kongo? Nta rwose, reka mbisinyire muzabimbaze, nta myaka irenga itatu Kagame afite muri arimo kuyobora kiriya gihugu, kubera ko ari muri Kongo aramutse avuyeyo, aramutse agize ubwoba nk'ubwo yagize kuri Rusesa abagina akavayo, ntazabona ayo mabuye y'agaciro, ntazabona icyahemba bariya abakozi, ntazabona icyahemba bariya abasirikare. Savado Suamemu bizikora, ntabwo tuzamenya iyo Kagame yanyuze. Arahaguma rero avuga ngo agiye guhanyanyaza ku Rwanda, baramuvunira umuheto rwose, ibyo biraba bibaye express. Nirwe rero ntinda, biragaragara ko abadigitateri basinze uko batekereza. Kagame yarimo kwihambira wumva ashaka kuyobora, yananiwe no kumanika ukuboko kubera ko arwaye. Ngira ngo mwabonye Nyiramongi katamuhaye n'amashyi amaze, burya yari yiteguye yayakoma Kagame akagwa hasi, ntabwo yari guhita amusama vuba. Yakubisemo rinete kugira ngo akomeze mucunge za filime mureba, burya yari ari hafi kugira ngo amusamate aramutse yikubise hasi. Nibintu iyo nayo ni iy'inderema igaragaza ko adashobora kumara iyi myaka itanu ayoboye icyo gihugu. Ni ibintu byinshi cyane. Iyo mubona umuntu agenda akaryama, Rusagara yabivuze, akarota ibintu nta kindi kimuwa mu mutwe, ni Kongo n'amabuye y'agaciro ya Kongo, araza aho kugira ngo avuge icyo yabwira Abanyarwanda. Niba uriya avuga ati akongera akatubwira bya bindi yavugiye ku kibuye ati nzajya mbarasa amanywa y'ihangu izuba riva cyangwa nzabazanira ubucamanza butanditse, ariko yavuze ko icyangombwa ari ukurwana muri Kongo, akemera akabivugira imbere ya Lorenzo umuhuza ati biriya ni ibipapuro, ati njyewe ni ntabishaka, ni mutama icyo nshaka rwose nzemera nimene, biriya bimeze nk'ikokote minute. Donc ya nkono bacana hakazamo mwuka cyane, bakareka hakenge gatoya kugira ngo umwuka uhite idasandara. Nawe biriya bintu yavuze ni bimurwaniramo, kariya nakuka gakeya yarekuje kugira ngo bidasandara mu mutwe w'ukameneka. Dongo biragaragara uko ahagaze aha mu mutwe we, nta kindi uburasirazuba bwa Kongo bwamutwaye uruhu n'uruhande, nta kindi kintu atekereza, nta kindi kintu, niyo mpamvu azahasiga gatwe. Ntore ntoragura amayogi rero, mumbwire impamvu, mumbwire ikintu na kimwe cyumva kigaragaza ko Kagame yamariye imanda. Ntabwo bishoboka, amahanga yamuhagurukiye, Kongo yirwanyeho nk'abagabo, kandi abantu barimo kujijuka. Iby'abatutsi kuvuga ngo ararengera abatutsi bamenye ubwenge, ntabwo azakomeza kubashuka ngo arabarengera. Se wa mugani Manyota si we wari uri umukurondora abantu bose yishe, kandi ari abatutsi abizi neza, yarangiza akanabyigamba. Iyo turufu rero ntabwo izakomeza gukora. Ntawamuhaye mandate yo guharanira abo batutsi, ntawamuhaye mandate yo kurengera abirabura, ntawamuhaye mandate yo kuvuga mu izina ry'Abanyafurika. Narekera aho ngaho, atanga amahoro, agende rwiza, bazamufate bamushyire muri prizo cyangwa bamubabarire nibabishaka. Uretse ko njyewe sinzi niba nzabamubabarira, kubera ko amaze kurenza cyane miliyoni icumi muri Kongo, miliyoni z'Abanyarwanda bapfuye, kandi akaba adashaka kuva ku izima. Ubwo muzanyigisha nshuti bavandimwe kugira ngo nzashobore kumubabarira, wenda birashoboka, ariko ndabona ari mu kurenza urugero ku bantu benshi cyane. Ndumva ari cyo navuga. Mwakoze kuza gutanga ibitekerezo byanyu kugira ngo turebe uko igihugu twakibogora, kubera ko kigiye kurohama. Urakoze cyane Timake ku magambo meza, ku nama nziza uhora ugira Abanyarwanda kugira ngo bo birwaneho, bikure mu maboko y'uriya munyantege nke, kandi nta wundi muntu ukwiye kubidukorera, ni twebwe Abanyarwanda. Abanyekongo baza kutugira inama bakatubwira bati Banyarwanda nimudahaguruka ngo mwirwaneho ntacyo tuzabafasha, ariko nimuhaguruka mukirwanaho abaturanyi bose bazabafata mu mugongo. Rero urakoze ku magambo meza, ariko ndabona amasaha arimo kugenda, ariko tujya ku musozo. Ndashaka guha abantu nka babiri ijambo cyangwa se batatu,
ariko dukoresha igihe gitoya kuko igihe cyatugendanye kabaka niba uri hafi wagira icyo tubwira mikoro fungura mikoro ugira icyo tubwira nyuma yaho najya kuri Patriot kabaka kabaka uranyumva kabaka niba utanyumva Patriot uranyumva murakoze cyane ariko na kabaka niba unyumva wagira icyo uvuga kuri topiko y'uyu munsi ahasigaye tugaha muheto nawe ijambo nk'iminota ibiri ahasigaye tukajya kuri ari akaba yadusoreza space y'uyu munsi murakoze kabaka uri he ntarajya kuri muheto Ivan Kigenza uri he ushobora kugira icyo watubwira kuri topiko y'uyu munsi Ivan ese ahubwo muranyumva epi macyo uranyumva ndumva neza rwose none rero muheto uri he byari byose reka nguhe iminota ibiri ni noneho tujye kuri ari dusoreze space urakoze muheto okay ari wa unyumva ukaba wagira icyo tubwira wafungura mikoro yawe utampaye ijambo ngewe mwiza wakagira udahigwa we ari munyihanganiye gatoya mushiki wanjye nkunda bwiza nanjye kuvuga kwa kundi kera bajyaga bavuga bwiza ariko reka mbe ndekeye aho ngaho ni kuri space isi yose irabyumva ijambo ni rya bwiza ndagushimiye ijambo urakoze cyane nabonaga pe unyimye ijambo kandi numvaga hari icyo nashaka kuvuga nubwo wenda byinshi byavuzwe ariko nanjye wenda nagira icyo nongeraho ariko mbere ya byose nshimira Imana yuko twabashije guteranira hano kandi kuba tugeze no mu minota ya nyuma yo gusoza ikiganiro no kuvuga ngo habayeho kuba twasabye inkunga Imana ikaba yadufashije rero nk'uko abandi babivuze nta kintu kibabaje abanyarwanda nubwo wenda hari bamwe babikerensa bavuga bati Kagame wacu oye twaramutoye ijana kwa 199 na harya n'ibice 18 ariko nkavuga se bundi ko iyo bagira ijana ku ijana nk'iryo kwa Kinani byari ubutwari iki barabaga ubundi bari navuga ko bari umuhango bwari uburyo bwo kugira ngo bigaragare ko basa nkaho bari mu matora ariko nta kintu biriya byari muswahili ni uvuga ngo ni maonesha byari uburyo bwo kuvuga ngo ni amatora ariko nta matora ni iki se cyabaye na biriya turiya duceke babahaye niyo batubaka natwo bikitwa ko batanagiye muri ayo matora sinzi mugenzi wanjye wavuze ati ayo matora n'ubundi ko yari ayo manota cyangwa se ayo majwi yagize iyo bayafata amafaranga bakayashyira mu baturage hirya no hino mu gihugu hari ibibazo hari ubwo bukene hari abakeneye kuba bava muri ubwo bukene iyo nzara ihari byinshi biravugwa kabone n'ubwo abari aha nk'uko pima cyavuze ati ntore abashyigikira aba abogeza ni ukuri kwabo kogeza kuko nta wabuza abantu kuvuga ngo nta wabuza inyombya kuyomba ariko bajye bamenya yuko twese turabona ntago turi impumyi kabone nubwo waba usinziriye ariko iyo ufite kuba urwanira ukuri niyo byakutwara imbaraga zimeze gute
ukuri ugomba kukuvuga uko kuri. Nzi ko ukuri abenshi batajya bagukunda kuva kera na kare kugeza ayo magingo ya ngayo. Ngarutse rero ku byo mwavuze kuri iri jambo ry'umukuru w'igihugu yavuze, ariko biteye nabwo ikimwaro biteye n'agahinda kumva umukuru w'igihugu aho kubwira abanyarwanda bahihumure nk'uko benshi bakunda kubivuga. Imitima y'abanyarwanda ikeneye gukomeza kwiyubaka, gushyira hamwe bya bindi tuvuga ngo abantu bararebana ingwe, kandi niko kuri. Mbese nta ureba undi neza. Niba ntashobora kuba nazi wawe ngo ngaburire, mba ntinye yuko wama wangirira nabi. Ibyo mu muco w'abanyarwanda cyangwa se indangagaciro zaturangaga, aho wageraga, aho waba ufashe urugendo, aho washyikaga, nageraga iwawe ukangaburira, ukanzimanira, nkarara, nkaba mbonye umuvandimwe kandi utanze. Ibyo byari ibintu byaturangaga. Ugakomeza ujya mu Gisaka cyangwa se ujya mu Majyepfo, ujya hehe mu Mayaga, ujya aho wajyaga hose, wabaga uzi ko umuntu wese umunyarwanda uri bugereho bukwiriyeho, uzi ko akwakira na yombi. Ariko ntago abanyarwanda bagifite uwo mutwe. Uravuga uti se ngiye kurara mpageze, ntago twumva se abantu bagenda bapfa mu buryo budasobanutse. Rero ntago icyo abanyarwanda bakeneye kuba hamwe bakarwanira hamwe. Kumva rero uhagurutse wakabahaye ejo hazaza ngo hazaba hameze hate, ibyo bagezeho nibyo ntawubyanze, ariko hagomba kubaho kugenda kujya imbere kurutaho ngaho. Kuko iyo uvuze ngo ukoze iki kintu, ejo ugomba kuvuga uti nzakora ikindi kirutse. None urabwira abanyarwanda uti amambere yababwiye arimo kwiyamamaza mu ntore vuba tujye kurwana urugamba. Noneho baravuga bati tujye mu gihugu kinini, twebwe turi dutoya, tujye ku banini bafite ibibuga binini byo kurwaniraho. Ibyo ni ibintu wakabwiye abantu. Ese abo ujya kurwaniramo mu gihugu cyabo ntago ari abantu bafite amaraso nk'ayo uva? Ntago ari abantu bafite amaraso nk'ayo abantu uyobora bava? Ese nge hari igihe njya nibaza bikananyobera kuba umuntu yahaguruka akavuga ikintu nk'icyo, none mu kanya ati biriya bipapuro ni mbese asa nk'aho yavuze ati biriya byari urwiyerurutso kugira uwanda kuvuga ngo turasinye ayo masinya se ni bwoko ki? Ni kuba ngo ukimurimo ni kwa kundi ubona umuntu akubwira ati nimurangize mugire vuba tugende kurangiza umuhango. Kera wajyaga ubona hari akana ukabona akana kazengereje abantu, akana kakiriza kagasesa imigeri, ababyeyi bati uwo mwana mumureke, mwikomeza kumuriza mumuhe icyo ashaka. Mukanya akongera abakuru be akabara bazengereje akabaka ibya mukanya. Rero uyu nawe ameze arashaka ibintu byose Kongo ashaka kuyigarurira. Abarundi arashaka kugira ngo abayoboze ibi ashaka kubinjirira mu byabo. Abatanzania nabo bo bihagaze. Sinzi Zambia niba ari muzan ahantu hose sinumvishe na ni Central Africa ni hehe, aho hose ubusanga ari abantu ndibaza umunyarwanda aho yajya kuba batubona gute. Nuko tubivuga abashyigikiye nibakomeze bashyigikiye, ariko ingaruka zabyo bazabibona bitinde biteguke bazabibona, kandi byaratangiye. Niba ibyo bihugu bitanu nk'uko mwabivuze UN yaricaye cyangwa iyo hargen security council ikicara ikavuga iti dufatiye intuza ibihano abo ngabo bari guteza umutekano, kandi ni Urwanda rwadekaye ko aribo bafasha M23, abo bantu babafatiye amaro. Urwanda ni ukuvuga ngo urwo rugenda rugasinya amasezerano mu mwanya wabo barufatiye amasezerano. Mu kanya usange abantu bafatiye amaro n'igihugu ubwacyo. Kwanza twigeze kumva yuko hari abo bagiye bafata kanaka bamugize gute, bamushyizeho bavuze bati azafatwe aho azajya hose afatwe mande dale
igihe cyari cyose bamubonera bamufata umunsi n'abandi nabo bazabafata abo bajye navuga bati igihugu akarere twarakayogoje sinzi ba abo bavuga ngo ntago barwanira ngo iwabo ngo televiziyo abana babo batazimena bazajya abo bose igihe kizagera babakusanya ntizimbye mu magambo rero nkunze kubivuga yuko kera kabaye warwana ute wakora iki iyo uharanira ukuri kujya imbere y'ikinyoma narabivuze mu minsi yashize yuko ikinyoma cyicaje ikibuno kimwe mu kanya hari ukuntu natangiye ukuntu wicara mwicaye ku ntebe muri babiri ikibuno kimwe cyicaje wenda guhirima nacyo rero niko kimeze kandi biri kujya mu nzira nababwiye umubyeyi wise umwana wate ukebuka urebe iby'Imana ikora iby'Imana irimo irakora rero nibakebuke barebe abanyarwanda ntago bagomba gukomeza kubaho mu buryo bwo kubaho nk'insina ngufi iyo bacaho intuzi urukoma uko bishakiye abanyarwanda bakeneye kuba bamwe bagashyira hamwe umututsi agashyira hamwe n'umuhutu umuhutu agashyira hamwe n'umutwa inyabutatu nyarwanda bagashyira hamwe abana ibintu byo kumva igihugu kisa nkaho ni nkaho cyabaye cyaratawe ariko igihe kirageze cy'uko kigaruka kikabona rwa rwanda twari tuzi rwa rwanda rw'umwami rukongera rukagaruka tukaba mu mahoro ndabashimiye sinavuga ibirenze ibingibi amahoro kuri mwese urakoze cyane mwiza kandi mbabarije ko nari nakwibagiwe kandi uritore wo kwibagirana ndumva ibyo ari byose aho tugeze ntawe ndaniganya ijambo n'igihe kiragiye amasaha aragiye kuri bamwe ageze kure ari niba uri hafi ukaba unyumva ijambo ni iryawe ari ndakumva ko muri de Ruganzu twagira ngo ugire ikintu tubwira buri ugashoza ntambara batubwiye amagambo menshi ahangaha batubwiye abakongomani ko ikibazo kireba twebwe abanyarwanda bazadufata mu mugongo ariko ntabwo bazadufata irya mbere rero nk'umusaza mukuru w'inararibonye nawe tukagira ngo tubwire niba duhaguruka uyu munsi niba duhaguruka mu gitondo niba tuzahaguruka ejo ariko tumenye yuko abaturanyi baturi inyuma kandi bazadufata ku mugongo ijambo ni irya gukomera murakoze cyane mbashimire mwese ku bitekerezo mwatanze n'ikiganiro cyiza mwagize ngo ushimire Ruganzu na Joji kuba mwaje nyine mukakiyobora mwakoze cyane kabisa nuko bikwiriye kumera iki nk'uko Comrade Metero Sagara bivuze iki ni ikiganiro gikurikira icyo twagize ejo ariko icyeje ntabwo twabayeho kwisanzura nk'uko dusanzwe dukora space ariko nacyo cyatanze ibitekerezo gusa byo ntabwo barekuraga ntabwo icyeje cyari ntabwo umuntu yisanzuraga ubu rero mwisanzuye muravuga kandi ubu ntabwo aribwo ntabwo tubivuze ngo nibwo niba mwisho tuzahora tubivugaho njyewe rero mvuze kuri ibi ngibi iki gikorwa cyabaye cyo kurahira cyangwa kuyobya abanyarwanda unakunze cyane wabivuze ariko yuko ni manyota wavuze ati ntimukabyite ngo kurahira gutegeka kuyobora mujye mwita ngo ni ukurahira kuyobya abanyarwanda kuko nyine yarabayobeje maze kubayobya akanabaseka ngo ni ibifobagane ngo abantu bose ngo bajya mu bintu bakagira ngo yarabyivugiye none ubu ngubu arimo kubaseka kuko rero ni ukubayobya biriya bintu byo kubayobya rero amagambo yavuzwe hari ikintu yanyibukije gikuru cyane kuko birasa pe nibyo ku gahuru siko bavuga ngo birasa ku gahuru nabyo nibyo ku gahuru icyo kintu ni umugani badukiraga kera tukiri bato turi abana muzi yuko abana iyo mwabaga mumaze kurya ifunguro rya nimugoroba murinze kujya kuryama
rimwe na rimwe babaciraga imigani sakwe sakwe ibiki ibintu nk'ibyo bakabacira ndize ababyeyi bacu rubanza bari bari na nostalgia iwabo bakavuga rero ibintu byenda kumera nk'ibyo abone bicyari ko ari umugani umwese ndizera buri mwana w'umunyarwanda numva bagomba kuba baramubwiye kereka wenda wakuri abakuriye simbizi ariko numva abanyarwanda bose babuze ni umugani wa mutima muke w'umurutiba umurutima muke w'umutiba mutima muke w'umurutiba something like that mwankosora uruganzu uwo mugani ni mutima muke w'umurutiba yari imbwa yari yaramaze abana b'ingwe uriya mugani rero numvise Kagame bivuga mbona abashyitsi bahari mbona uwitwa ngo n'umuhuza arahari mbona numva mbona abandi ba Afurika bahe ba East Africa bahe bose aho imbere yaho Sekedi abo Sekedi abwira mbese amwemeza ati wowe uri umwicanyi wowe wowe uri Hitler wowe uri iki akayampyisi yagiye gusaba yampyisi yagiye gusaba penetensiyo exactly ntubyumva se hanyuma rero ubwo ngubwo biba nka bwa bandi kuri ibyo by'impyisi rero umutima mu cyo mu rutiba biba nka wawundi Amerika yaburiye iti nyamuneka wowe va Congo ibi biraza kurangira akiruka nk'inyabya akagenda agasaba imishyikirano ati ndasaba imishyikirano ndashaka gusaba kubonana na Tshisekedi ibibazo tukabirangiza bakagera Tshisekedi atereka reka wowe va Congo nta kibazo mfitanye nawe wowe va Congo hanyuma ibindi byose birahita byirangiza undi akaranga barangiza abandi bakemera bati ok ngaho ugenda ngwino bari ku Tshisekedi wakomeye mukavugana bakajya ngora ariko bakanga ati simvugana na Kagame ariko bari kujya kugira bagire baganire ukuntu ari buveyo akizeza abo Banyamerika akizeza Abafaransa yuko ari buveyo ariko bari bamuhaye agahenge ka ceasefire yarangiza ntubisaba ubiri muri rero ko disimamye ko ari umuntu ugishidikanya yuko atari Kagame ubisabya muri bya kinamico rye now uko bona umbwira bati uranga kuva hariya ikizakubona akazi kawe Kagame asa nk'abisigiye ngo babimubwiriye ubwo rero yumvise yuko bidahagije aterekanye mbivuge ku mugaragaro none mbivuge ka rubanda ndimo no kurahira n'abandi bose bahari mbereke yuko ishyigikiye M23 kandi iyo M23 ni n'akantu karwaye ibibembe kadashobora kuboneka ibibembe bigenda bite kafatwa ibihano kari sanctioned ni akantu bita ngo ni negative force wowe igihugu cy'u Rwanda kirasapotinga ikintu abantu bita ngo ni negative force ikintu cyafatiwe ibyemezo y'abanaroni na leta za Amerika na United States ubwo rero mu kwemera hariya hagati kuko ntabwo azasibanganya iriya ntuza ntazongera kuza ngo avuga toya buriya rero bamufatiye hariya byarangiye kandi mwumvise ko avuga ati ngiyewe ndagira ariko muri bwa mutima muke wo mu rutiba yanga ibyo bamubwiye ubu sinzi bazongera kujya kubabwira ati ndasaba mureke mukore uko mushoboye murebe ngo habaye ceasefire turekereho kurwana ntabwo bizashoboka ni ubwo rero ni wa wundi baburiye ibigiye kuba cyangwa ibizaba namwe bizabara twebwe turindiriye kureba birimo kuba tugatoragura tukongera tugasana u Rwanda nyuma y'akaga karuziye icyo ni icya mbere ku cya kabiri ndashaka ngo turebe kuri Kagame uko abenshi bagiye babivuga benshi bari kugenda bavuga bati yarahagaze yarahiye adashyize adafashe akaboko ku buryo atagashyize hejuru nk'uko abandi bashyira akaboko ku buryo hejuru ngo bagire buriya n'amagambo nayo n'amagambo ari ukuntu yayahinduye
mujye mubuka indahiro ya FPR kuno bavuga baravuga ngo iba ntatiye iyi ndahiro ngo nzabambwe nk'umugome wose uko bigenda none yakosoye ibye atiba ntatiye nakurikije ibi bintu cyangwa nkatatire iyo constitution nzahanwe nk'uko amategeko abigena kuki mwirahira bya FPR nabyo batagira bati tuzahanwe nk'uko amategeko abigena babo bakarahira bavuga yuko kabisa ugomba gucibwa umutwe cyangwa ugomba kubambwa akona ko murakareba yuko byo tuvuga tutabantu bose bagomba kungana imbere y'amategeko n'imbere y'iki kuri Kagame ntago bihari we yumva rutabandi agomba gukora ibintu mu buryo bwe nabakamaye ubwenge kuba amaze kuba bidishyi bakicikikira ariko akaba ryo bitambuka nkivuga kuri ibyo rero ndashaka ngo turebe neza ni kuki Kagame atashyize akaboko hejuru nkuko bikwiriye kumera ko mu bihe yarahira by'inyuma byose yagashyize hejuru ubu ngubu ni kuki atagashyizeho Metro Sagara yabivuze kandi mushimire cyane kuko bisaba umuntu uzi gushishoza cyane no kureba cyane no kuba azi Kagame uwo ari we kugira ngo asobanukirwe impamvu umuntu abihevi nk'uko arimo kubihevinga hariya niba mureba foto iba mushobora mwongere mugende muyirebe murebe ifoto ya Kagame arimo kuvuga ariya amagambo yo kuyobya abanyarwanda kuko kurahiraho harahiye mutimura naho undi we cyangwa harahiye abanyakwigendera Rwigema naho undi we n'ukuyobya abanyarwanda yakoze iki murebe iriya foto murebe n'ukuntu Nyiramongi umugore we yaramuhagaze imbere murebe ku ishusho y'umugore we maze muzagende mushake andi nanone barimo kurahira murebe amafoto ya Nyiramongi murebe n'ukuntu Nyiramongi yifataga kugeza naho Nyiramongi adashobora gutera n'umuntu ki umugabo amaze kuvuga ijambo ni ibintu bikomeye cyane bisaba kuba umuntu azi imbere na mbere kwiga body language no kwisobanukirwa ariko noneho ufitemo n'akantu gatoya ko kumenya uko biriya bintu by'u Rwanda bimeze bite rero mbere na mbere Kagame ntashobora gushyira akaboko hejuru kubera yuko iba mwibuka igihe yari muri Amerika igihe atari yashyize akaboko kuri Rostrum cyangwa irantuze ibari imbere bafatiraho umuntu witwa umusirikare w'umbodegadi we uri wavuye Tanzania yari rukasa ajya kumubwira ati sigaho uji uraguye ushobora kugwa fata kuri iyi intuza deski ikuramire ntusubire inyuma kuva umuhungu yamubwira Kagame ntabwo yongeye gukora iki kuva yamubwira ngo afate ntabwo yongeye kurekura yagumye agundiriye kugira ngo abe ariho amufasha kugaininga stabilite no kuba atagira umuhungu amuguma iruhande ejo rero muri kuri yakurahira nibyo byabaye ntabwo yashoboraga kurekura kuko yarekura ishobora kuba yagwa cyangwa se akagira ikindi kiba kubera ubuzima nyine uko bumeze icyo ni icya mbere Nyiramongi rero yagiye hariya amera nk'igiti ntabwo ari nka first lady ntabwo ari nk'umuntu nibura muzima yari nk'akadahumeka bateretse iruhande hariya impamvu yo kuba ameze kuriya atanezerewe atagize ni impamvu abanyarwanda mukwiriye kumenya Kagame yari yarabeshye abantu n'abazungu n'abantu bamwegereye benshi bazi yuko atazongera kwiyamamaza ari butegeke iyi manda ya gatatu y'imyaka irindwi yarangiza akagira uruhande bashaka rero uzitegura ngo ayobore uwajyaga muri uwo mwanya wo kugira ngo yitegure kuyobora rero yari madamu Nyiramongi cyangwa se umukobwa wa Kagame ariko batoranye ko madamu rero babishobora anje we agishaka akikeneye akikeneye mentoring cyangwa se kugira ngo atozwe cyangwa yitoze ataragera kuri standard nyayo yuko yagira ngo agire wenyine
umugore nawe murumva kuba yamaze kwizera yarakomeje ibintu yaramaze kwaraninga igisirikare igipolisi buri kintu cyose ari mu buryo ubwo abishaka bakamuvanamo Kagame akanga kagundira byarakaje umugore cyane nibyo biriya murimo kubona iyo agiye hari imbere buri wa mpamagaye ngo bajye hariya ntago abehavinga cyangwa ntago amera nk'uko yari ameze muri cya gihe cya mbere ibi birajyana no kuba umugore nawe ashaka kuyobora cyane ndavuga Nyiramongi ariko noneho no kuba yarijeje abantu yuko agiye kuyobora bikaba abona bitagiye kuba ikindi uriya mugore n'umuhungu we Cyomoro ntago bashakiraho kimwe iriya ntambara ya Congo umugore we yageze naho abwira abantu ati iyi Congo umugabo wanjye Kagame basa nk'aho bayimurogeyemo niyo azazira ndongera bisubiremo Nyiramongi yageze naho aganiriza abantu avugana nabo ati sinzi icyo Kagame ashaka kuri Congo yaramwinginze ngo ayive mu byaramunaniye ati rero uyu mugabo wanjye iyi Congo bayimurogeyemo ni nk'aho ariyo izakora iki azazira biragenda n'iki nawe wa mutima muke wo mu rutiba maze kubabwira iriya Congo koko niyo Kagame azazira Now, so Nyiramongi rero ntabwo ashobora kwishima ari hariya nk'igishushanyo ari hariya kubwe akaba yatari hariya kubwe yumva ariwe akabaye arahira yuko akora iki aza arahira kuyobya abanyarwanda cyangwa se mu bundi buryo so ahari kubera agahinda ariko akanahaba azi ati iyo ari mutima mu cyo mu rutiba yarabwiwe ntiyumva agashyira ibiti mu ntuza ubu igisigaye natwe tuzabigenderamo kandi bino bintu bimwe namwe twebwe twaramubwiye ngo naveyo akanga n'iriya foto rero mubona ya Nyiramongi asa nkaho ari chief bodyguard adashobora kwinyeganyeza adashobora kuba mu mashyi ariko akora iki amuhagaze iruhande kubera gahato kubera yuko Kagame byaba arimo byose biba biri stage managed abari ikinamico ubwo twavuga kuri ibyo ngibyo kubyerekeye rero ijambo Kagame ubwo yavuze mu by'ukuri mwese mwagiye mubivuga ariko bishaka ngo bishimangire twebwe mu ihuriro nyarwanda Rwanda National Congress dufite intego ifite n'ingamba zigendana nayo isubiza cyangwa ituma tutagomba kugwa muri iriya kosa ikomeye cyane Kagame yakoze iyo ntego igendana n'ububani n'amahanga n'ibindi bihugu ni police cyangwa se ni intego irebana n'ububanyi n'amahanga n'ibindi bihugu utangiriye ku baturanyi iyo ntego ivuga yuko u Rwanda rigomba gukora rushoboye cyangwa rigomba kwitoza cyangwa n'abantu bose bakitoza yuko bagomba kubana n'ibindi bihugu mu bwubahane mu bworoherane mu bwumvikanire bigamije yuko muhahirana mukanabanira abanyarwanda kugira ngo bakore iki kugira ngo aho bagiye hose bahabwe icyo cyubahiro kasobanure bino bintu abantu babyumve igihugu kibanira iyo kibana n'ibindi bihugu kiba kibana kugira ngo abaturage bacyo aho bazajya hose muri ibyo bihugu bibaniye neza nabo bazubahwe n'ikimenyimenyi pasiporo ibihugu kwandikwaho ikunda kwandikwaho yuko bayigize mu izina ry'ubuyobora icyo gihugu so mu Rwanda yiba babaniye nabi abakongomani bakabana n'abarundi ntabwo umunyarwanda azagira agaciro ahubwo azajya abone bazajya bamurebesha amaso y'urwikekwe bagira ngo ni agent waje kubakora nabi ndahamya ntashidikanya ko mwese ibyo bintu
nk'abanyarwanda mubibona kandi mubizi twebwe rero muri bwa bubanyi n'amahanga buboneye buriho kugira ngo ahubwo muhahirane kugira ngo mwubane mugire ibiki tuzabikomeza kandi tubyigisha n'abantu bose ntabwo dushobora kwemera yuko yaba umuyobozi yaba umuyoboke yabiki yajya mu kujya kuvuga amagambo arebana n'ikindi gihugu birone record ubanza munabyumva no kuri radio tahuka nayo wose iyo tugiye kuvugiraho ntabwo dushobora kugenda ngo tujye kunenga ikindi gihugu nuko tutayobewe ngo turimo kureba wenda bitarimo kugenda barimo kureba ariko ntabwo arizo nshingano zacu ntabwo arizo nshingano zacu diplomasi n'ikisaba kuba rero uwakaba rero umudiplomate mukuru w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se wa leta ya Kagame ajya hariya ku mugaragaro agatangira kuvogera ikindi gihugu imbere y'abaperezida yaba witnesses atanga ibizibiti yuko koko yavogereye ni ibintu ubundi biteye ubwoba ariko ni ibintu bigaragaza yuko urimo gusaba ngo gira ngo ayobye u Rwanda nawe yayobye ari bya bindi baca umugani ngo gukurikira impumyi ngo bariyo ikudirectinga iba koko izakuyobya bya nyabyo so arahagurutse avuze ibyo avuze kuri Congo avugira ngo abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mwese muzi ibyo Kagame yakoze abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda abenshi tujya tubavuga ariko abari classic ni abantu bakibuye yarashe ntabwo ari abo gusa abana bagiye baba bashaka ngo babe independent yagiye yarasa mwese muhora mwumva abantu babazi neza babavuga baba ubwoko bamwe bari mu bwoko bw'abanyamurenge abandi baba ari abantu bari hariye n'ikindi ntabwo ushobora kubona kumva Kagame avuga biriya ngo hari igihugu cyabujije amahoro babuje kuba abakongomani ukibagirwa ibirimo kuba kuri nkunda uburyo yafunzwemo impamvu gifunzwe n'ubu ngubu kumara imyaka irenga 10 so uwo nkunda n'uwo abantu bazi ariko hari n'abandi benshi batazi ntabwo avuga ngo Kagame akunda abantu bavuga ururimi rwenda kuba rw'ikinyarwanda cyangwa arabavuganira ukibagirwa ibyo yakoze metre buhuru amukurikiza umwana bitaga Safari wari warongoye numva murumva rero yuko biriya Kagame yagiye kujya kuvuga avuga yuko arimo kuburanira ngo Congo ifite abantu himye ubwenegihugu atari ibintu yari akwiriye kubavuga kuko ubwe abo bantu bwabo abatishe yabahinduye ingaruzamuheto ariko abandi yarabafunze nta burenganzira bwabo yarabambuye abagerageje kumwongeraho n'abandi yashimutse ku mbaraga nk'uko yashimutse rurankunda nta moral authority n'imwe afite yo kugira ngo bivugire uretse no kuba yivanga ku kintu mu bindi bihugu bitamureba cyane cyane kandi ari igihugu cy'abaturanyi biriya rero ni bya bindi bavuga ngo akarenze umunwa karuswa igarura ntabwo Kagame azongera kujya imbere y'abantu ngo yakane ntabwo turi muri Congo ntibijasoboka ariko noneho yiba koko yaragiye muri Congo kujya kwivanga aho abo bantu bagize Sekedi ari right kumwita ibyo amwita ibyo aribyo byose hari uwigeze kubivuga ariko reka nanjye mbishimangire yiba ajya kumugaragara avuga ati njye nigira muri kiriya kibazo ikibazo kitamureba Sekedi n'undi mukongomani wese bari right kumwita ibyo bashaka ibyo aribyo byose kuko yaje kubashotora kandi arimo kubyigamba ndashaka ngo nsoze mbibutsa abenshi bino bintu mvuga kuri icyo kintu cyo kuvuga kuri biriya bya Saddam mbibutsa ibintu bibiri icya mbere ni intambara
ya Ukraine na n'Uburusiya. Uburusiya ni superpower rimo kurwana na Ukraine. Uburusiya ntuze yagiye muri Ukraine avuga ngo hariyo special operation kuko ndavuga Putin yagiye muri Ukraine bwo hariyo special operation yo kujya gutabara abantu bavuga urimo rw'Ikirusiya ngo bahohotera bamereye nabi. Exactly nk'ibyo Kagame arimo gukora. Ariko muziko isi yose yamukomatanyirije ikamufatira ibyemezo ikagira. Wa mutima muke wo mu rutiba nibyo mubwira muri close doors privately. Bati nyamuneka va Kongo n'utava Kongo urayizira. Undati ngiye kuvayo. Ariko yakwiye bya gato ya wa mutima muke wo mu mutiba ya igabuki Kongo yuziyeho bya biki akagiyeho kugira ngo age kubwiba rwihishwa. Ikivamo ikizavamo nuko nyina zagenda nka nkuko uwo mugani wagendanye n'umuntu ukora uvuga ngo hahera main actor wo uyo ntuza ubaburiraga ntihakahere u Rwanda n'abanyarwanda. Ikindi rero nkuko nari mbabwiye ko nyine ndimo gusoza ni ikintu cyerekeye kutubaha abandi ba perezida baje kureba. Iyo mwibuka neza murebe neza mwibuke neza murebe ari aba perezida bose abenshi bagiye mu irahira rya Tshisekedi ritaramara n'amezi arindwi ribaye. Ubwuzu bari bafitanye baramutse Tshisekedi ubanza mubwibuka nuko byagenze. Noneho ucye imbere yabo urimo kubabwira yuko mwebwe hariya mwagiye gukora iki kuriya muntu ari umuntu mubi cyane ko adakwiriye kubayobora ko nta namuhora yifuza. So harimo ibintu by'agasuzuguro rero uretse kuba ari undiplomatic arimo harimo n'agasuzuguro k'abantu wazanye imbere barimo kumva ibyo urimo kuvuga bumva amahomvu. Kagame rero yatworohereje akazi. Yohereje Tshisekedi akazi ariko natwe bari muri opposition yatworohereza akazi kuko byagaragaye ko atari fit kuyobora. Atari fit kuyobya n'abanyarwanda kuko ibyo arimo kuvuga ni ukwirega, ni ukwibona, ni ukwirata ariko ni no kugaragaza umuntu utazi gukora diplomatic gaffe ko si yabyo. Cyane cyane nk'ingiyi. So mu magambo make kuri twebwe nk'Urunyarwanda uretse yuko tugiye kurahira mbere na mbere tugomba kubahiriza itegeko nshinga kuko tuvuga yuko ari leta izagendera ku mategeko. Amategeko azaba areba buri muntu buri munyarwanda uwo ari we wese. So tugomba gukurikiza iyo ndahiro nk'uko constitution byanditse, itegeko nshinga ribyanditse. Buri muntu akabyitwara atyo. Yaba atabyitwaye atyo, iyo akaba itabaye indahiro ikaba null and void. Icyo ni icya mbere. Ariko icya kabiri tugomba kumenya yuko twubaha abandi baturanyi n'abandi ba perezida mu rwego rwo kuba diplomasi yacu ari iboneye atari iy'ubwibone. Ntabwo twajya kuvuga yuko ikibazo tugomba kugikemura dushaka ibi ngibi. Lastire ni ukuba imbere ya bagenzi bawe wikontradictinga uti ndashaka amahoro kandi uti njye ngomba kujya kwivanga muri kiriya gihugu ntabwo twarebera harimo kugira harimo abantu barimo kwima ubwenegihugu. So mvuze byinshi cyane rero ariko nk'uko nabivuze ni ibintu tuzaguma tuvugaho ariko biratuvindicatinga twebwe twagutse tukavuga tuti Kagame ntari fit kubayobora igihugu. Kagame akwiriye kugira uruhande, akwiriye kumvikana n'abafite ububasha n'ubushobozi bwo kuba bayobora kiriya gihugu cy'u Rwanda neza wakagira uruhande cyangwa se akajya hakwiriye. The sooner he does it the better. Na abigize vuba byafasha cyane we bikamufasha n'abandi bose aho kugira ngo yoreke igihugu cyangwa agira ngo azajyana aza kizajyane nk'uko mutima muke wo mu rutiba yagiye. Ndumva ari byo navuga
mwakoze cyane rero ubwo ngubwo Comrade Ruganzu nagusubiza ijambo ukaba ari wewe nyine usezera tugasoza e-space mwakoze cyane Imana ibongere umugisha assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwakoze mwakoze cyane sinabona ibintu bashimira ndagukunda urukundo mukunda u Rwanda ndabashimira ubwitange bwanyu ndabararika ngo ntimucike intege kuko uyu uwo turwana n'umunyantege nke kandi ndabona igihe cyo kumutsinsura kigeze ndabaye icyizere Abanyarwanda nimukomere ndumva twahagarira aho ngaho ariko ndabararika ngo ejo tuzongere duhure mugire ijoro ryiza abari mu ijoro aba umunsi mwiza kandi abakiri ku manywa mwese icyo nabifuriza namwe.